Nuko dutangiye ya aba bose nabamenye mu mfungo ubwo nawe ugiye kuyicuruza mena mu mfungo bakise kiyakehina gutangira hano Satish Gupta ni wari kodinze indirimbo zose uri buze kumvamo ndetse roki nanjye namenye mu mfungo n'imbaraga zanjye kimeze bite kano nagende kasotse iki cyumweru abakinnyi bo ni ibyamamare Kumari Sanuhaike Yagniki Iba background singer Ulimuze kumvari rimba wanu wachininyo waga subiramo Niko gahundi bimeze Saloj Kani Etenu wachize mokumere kuburujo bagomba kubijina mobija hato na hato Noko tugatanjie Tutanjiri araha numukarisie Meze ngomu kasata Kumangwa Bimeze biti Hey, noko tugatanjie Kiyake ina Kumanyo duinde tkuinchi Ichijinde chirategui Yeah Producer ni Kumari Etze narameshe turani Etze kaya we nakunda na sha Noko tugatanji Tutanjeri mujitonda hanu Mwono wajia yu wachira hafi ya mazi Begura wana kona alibi Mujitondo chakari Hano wajia akura keke andika ungu rakazaneza puria Mwese muze mwajibja mujitondo Viklam, Kabiri, Bobby, muze Mungi Atorore Nya Mchechuru mjitondo ya mwenye keke Bachiza anu yogu ikazu mkobga yituko puria Mchechuru ali Yuchara anu yibira mchang Mama anda shonji Badarse saman lekara Mamba kujia kuri kantine ngaza nibyo duchuruza Mom Mama Mom Chajinzibiti Ndebir Oh no Oh ya Dore nondo yumu mama Yabjutama garabana batatu Nimurugoni mjitondo Uyine kureba abona keke nanone keke dore nundi wa gatatu mukecuru ifitiye abana batatu nanone keke kunchure ya gatatu kureba keke iri hano yanditsongo urakaza neza puria Bobby Kabiri Bobby muri ye basore muzavayo imeze bite puria araza kuza uyu munsi puria ni izina ry'abakobwa nizere ko mwese muri buhuse sibyo odeke gatalagrana Keke rata si sawa It's design Iwa natukwa hii decoration za cherizi Keke bana ya manapni bedi giliye Iwa ni keke nzize mkubga wanyu jie kuzi Tumlo kichupke wa Uwe mngese kumbana mchachet sebiti Tumlo kukusha wana Ngaka gomje kuishima Puria ajie kudusura Hali ashe zameza tanda tata dusura Talegi Iyanzu ya achajie kuyuzu zibijishimo Esa kuchine hikarigi Umva puria na achina ribukori Hikarigi Papa puria na achari bukorufu gangu jie kuzi Tarik Sasa muzee asanga atajere Uyumotu tulitarichi zinga Banchi Tariche shanu sebijo Aji Tulitariche shatu Desa gureba papa Tri bar kia hai gulshan Ini nchure agata tugulshan Or pire kek munakirak deteo Uyeba jirugwa uga tegura keke sasa muzehe Bisanga umukobwa azaza kuitariche shanu Ariko muzehe njine kuitariche shatabaya iwajiwe kumukobwa ataribu Ajira umukobwa ribu zo mutsa gategura keke Ham sab jante hai ki tum Kwese turabisu kundu mukobwa ipuri ya muzehe Kuski batata ho Nekamba se papa Anju ka phone hai Papa anju arama gaye Bahar milenge andar Oh my god Koni mba mure ure kuri station Tumne uski sahiliyo ko bhi bata Wari wama zeno kubugira baanu mo singo basu yumunzi Habkire kona hari Hariya Muzee yari ya hurusha baanu Habkira timumere cheze tujie kwa achiru Mukobga wa anje Ama zameza tandata dari kumbu mukobga na uribu uzi Muzee yibe shetarichi Kumera kukundu mukobga ichan Kata kika Chigori jiwi Hello Anju Anju Sorry bete thodi galo Mbare ni beshe Aaj nahi aari hai Kal Nagazi unsa zaazesh Parso aari hai Azaazesh abundi Woh kal nahi Eh nako azaazesh abundi Kabir tum bhi paagal ho kya Daddy hum hamesha aap se sahi kehte hai Aap bhi bhool jate Papa bori jie tura kui batso kiba jirukun Papa Ah nahi bajo yenge bhi sans kui Kabir Kabir Oh Haguruka Kusi par kyo bate ho Jante ho ye priya Iyo nebe uiche yo ni ye priya Oh bad diga Mnese na munu emere kuchara Kune me yu mkobga wanje mga abjana mge muhaguruke Priya Muzea kundu mkobga chane Mayi Priya mbabari rekuwa ni chayi kune me yao Iga Muzea na munu gona munu jayi chara kune me yu mkobga we Akundu mkobga ingo bita priya Hey Station yale gara Hey mngite we kujia kuri station ha Handi batenjira kuri Muri gari Ya gari ya moshi Tele station Kya chale Urete kwe tujende Aji baad mi ho Na uratangash Priya kuchusa nyindabyo Priya azaze shobundi Priya ajari hai Nichiye chikori jichi akubye ko Priya zuyu munzi Bolo Ebi ifuge ninda akubki Kata ki ghar aja Yeho amki yungun sariku Mbutu jane kuri gari ya moshi gufatu mkobga wawo Kya ena ki yelog hamisha muja galat Bani teka baranyo bija Arso ari yes Priya azaza kuitari cheshanu na agaresha tu Bimeze biti Ese Priya ninde
kuriya ari hehe dore akuriro barakwerekana umukobwa irana amazina nyakuri ni politizi inta ni cyamamari yiga muri secondaire tubwire ha bari gukina ya mikino nyine yo kuvuga action na vérité kira ubaye iki hari umukobwa wajarira ni muri secondaire abana biga muri secondaire nuko dutangiye filme yacu hari uwajarira cyakugendekeye gute ira DJ ira wari uri hehe ira ira we principal ne muje vice principal w'ikigo cyacu yamamagaye mu cyumba cye n'abana biga muri secondaire bino bintu bijya bibaho animateri yamamagaye mu cyumba cye atangira kunkora kora bega yagerageje ibaza abayobozi b'ikigo bashaka gufata abana bato ku ngufu bigisha ambesha kazama amanota menshi Amesha lari yunga fayi Kwa wana nona bayo vuzi barago Hari niji usanga kaninja liku gaguru chiru muyo vuzi kujina nga za gama nota Ani mati nje na ani ribi Ani unhe apne kamre bimu laleta hai Sala lech Ila Hari kunga bayo vuzi muje mubijanga Stupid idiot besharo Chira chigori jichichi nye ndano Me tiri jaga hoti na Cheyo badiwa we Nari kuwa na mkubi surushi Mkubi gurianu Priya Filo roshe kubifuga Hari kura ni vice principal इसलिए अपने प्रिंसिपल साहब भी उसे दबते हैं वो ये मामू ना प्रिंसिपल मुतीन्या पाली जे ना गुना मुतीन्या रूल मार्टी जे ये अपने जचले जिसको फट कुंगफू ने कुमोते रुश टीम खेलते हैं बात कोई चीनी नहीं मिचिनो या चोट मुरेक गुइनो मुखोबगा आजा कुनो बकोमिज़ा गुचिना पुरिया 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 इचुपर uratubwiza ukuri cyangwa hari icyo uri bukore action na vérité hari icyo utinyuka ugakora kiba kitoroshye okay njye ngiye gutinyuka ngira icyo nkora bitekerezo puriya ugomba gukora ibyo tukubwiye byose okay mubwire icyo mushaka nkora simbuke mu idirishya oya ठंडे पानी से नहाना है नहीं मैं से काजू चुराने हैं नहीं नौने संजय कोई बोया बोला चिना मोबाइल ची मोबाइल कोई नहीं बताएगा सिर्फ इला बताए रेखा इरा अब आरु कुब गिरी चुगो बागु कोरा हरिया उयु मुचिनो निको बिजेंडा हमारी विदाई का उयु नमुत्सु आचोगु सेजरा कोई शुरी तुरंजिश सेगोंडेरी होंगे ndetse nuriya muhehesi araza kuba hari vice principal turagira ngo uze kumukubita urushi imbere y'ababyeyi mu nama y'ababyeyi nicyo bamutegetse dore ababyeyi hano baje gusezera umwaka w'amashuri urarangiye umukobwa aramutegetse tugomba gukubita vice principal urushi tobika swagatse haj pure bhari imutsi maduna madubani school ikigo cyacu ni ikigo rwose cy'igitangaza mu kigo cyacu dore urubivuga ni wa muhehesi 15 warsho me Shira chigorichi Puri agenda umukubita urushi twa wabitwijeje Best student award Igihembo cy'umunyeshuri witwereza tugiye kugiha Puriya Puriya Apne tigiye ibyo n'ukuri Miss Puriya Baxine we tugiye guha igihembo cy'umunyeshuri witwaye neza Ibindi bigo iyo umwaka urangiye bahemba umunyeshuri witwaye neza Habe mu manota discipline n'ibindi byose Sasa Puriya bagiye kumuha igihembo cy'umukobwa witwaye neza Nakuriya nanjye ujibona bama ibihembo by'umusobanuzi w'ibihe byose Yose tapazo abambyibitseho None bageze bararambirwa bama icyanyu barambira ati cy'umusobanuzi w'ibihe byose waba ugikora waba utagikora Puriya agenda kubita umuyobozi urushi Puriya bagiye kumuha igihembo cy'umunyeshuri witwaye neza baramutegetse ariko abagenzi bati kubita umwari mu rushi umuhezi Puriya afite ubwoba Puriya akubita umwari mu rushi uyu munyeshuri yitwa Puriya yiga muri secondaire arangije wa gatandatu aho umwit katao ke Puriya jaha bi jaye yego kabwa rwose atuma ishuri ryacu rigirishe miteka ikigo bita Madupani ukobwa yaje imbere y'abanyeshuri n'ababyeyi Felicitation wa mwana wakoze neza yibitse hagahembo Felicitation Puriya ari bacyakigori cy'a vice principal ndagikubita ingumi kijya kiduhohotera nawe wa munyeshuri ari mbara umwe ari mu gishaka kubohotera muzamukubita ingumi Puriya byaramunaniye gukubita vice principal byaramunaniye Mese bibi byartyo se nivede reka abanyeshuri bose Puriya Mese mufatira urugero kuri Puriya abona wa mwana cyafashe ku ngufu arababaye kandi ni inshuti ye umugabo yari imbere y'ababyeyi abayitwaye neza ababyeyi bavuga ati rwose uriya mwari mu ninyanga mugayo umwana aragaruka agaruka imbere y'ikigabo garuka imbere y'ikigabo cyaba Puriya cyenze gute Puriya hari icyo ushaka kuvuga
Yes sir. Yego. Niba agiye kugushimira. Tagira ukurikira filime. Akubita vice pretse purusha ababyeyi bareba. Ibi ni ibiki? Imyitwarire y'inzererezo umukobwa afite. Aho. Ibi ni ibiki? Umukobwa azana imbere ya mikoro. Umva amagambo imbere y'ababyeyi n'abayobozi. Ntabwo ndi kwicuza kuba vice principal mukubisa urushyi. Ndabizi tugomba kubaha abarezi bacu abarimu ndetse tukabizera tukabaha cyane ariko uyu mugabo ntabwo akwiriye kuba yaba umwarimu ndetse ikigo cyose kizi imyitwarire mibi y'uyu mugabo iteye isesemi ajya ahamagara abana b'inzirakarengane b'abanyeshuri yigisha abana badafite icyo baza akabahamagara mu cyumba cye yarangiza agashaka kubahohotera uyu munsi yagerageje gufata inshuti yanjye magara ku ngufu niyo mpamvu twahisemo iki kibazo kukikemurira kuriya yavugishije ukuri ndabizi bino bishobora kumviramo ingaruka zitari nziza ibyo nkoze ahari mushobora no kunshyira kuri lisite y'umukara kugira ngo hatazagira ikigo cya universite kinyakira kuko ndangije segonderi bishobora kuzangiza kariyeri yanjye iteka ariko nakoze ikintu cya nyacyo nkubise umuhehesi uhohotera abanyeshuri ndetse n'ahazaza nongeye ngahura n'umuhehesi nk'uyu namukubita umuntu w'umurezi uhohotera abanyeshuri diregiteri w'ikigo yamukomeye amashyi n'abandi bamukomera amashyi iki ni igikorwa cy'ubutwara umwana akoze nimba umuyobozi abe n'umukoresha wawe mukazi agerageje guhohotera yitwaje ko ari umukoresha wawe jya ukubita urushyi inzererezi ujye kuyirega mukobwa yavugiye abandi bakobwa uyu mukobwa uyu munsi akoze ikintu cya nyacyo ndetse ntewe ishema nawe nanjye ubwanjye kapuriya nitaye ku ngaruka zambaho nirukanye gurati ndamwirukanye inzererezi nyirukanye mu kigo cyanjye baramwirukanye abanyeshuri barishima puriya akoze umuti ni umwana w'umukobwa kigabo baracirukanye dore ngo icyo kiracaho ababyeyi babireba puriya bamukomeye amashyi barakwereka mu gitondo muze hariya ni inzogera yarasonye saa kumi n'ebyiri zirageze abicaye nayo ibaje abidobaje mare dobaje gatorore dobaje gakyo are burigayi uyu munsi ni itariki eshanu puriya araza kuza uyu munsi araza saa moya businziriye turi saa munani z'ijoro umukobwa ngo araza saa moya za mu gitondo muzehe iyo disi yumvise ko umukobwa agiye kuza buri bitotsi barakwereka musaza wa dore basaza ba puriya ninde washyizeho aramu ya saa munani z'ijoro hari umuntu natwe wabidukoze ninde wadushyiriyeho aramu ya saa munani papa niwe wabikoze puriya saa moya turajya gufata puriya yashyizeho aramu saa saba n'abana baragowe muzehe akunda umukobwa we cyane ku buryo basaza be bigeraho bikabatesha umutwe barakwereka muzehe saa kumi n'imwe yari yageze kuri gare ya nyabugogo agiye gutegereza umukobwa we puriya gare ya moshi iraza saa moya umusaza saa kumi n'imwe dore ari kuri gare ni muzehe akunda umukobwa we cyane kumbe hari n'undi musore w'umuturanyi yazanye indabyo wakurino azanye indabyo azizaniye umukobwa puriya mwaramutse ajeyi wakererewe gare ya moshi iraza saa moya noroje saa moya n'iminota icumi gare ya moshi ariko ntabwo irahagera iyo ihagerera se kugira umuvuduko ariko ukererewe uri guhisha iki inyuma yawe Mr. Baxi ntacyo uri guhisha iki kuri muzehe yazanye akarabyo kamwe wa mugingo indabyo uzaniye umukobwa wanjye ni nini indabyo rero zawe nizo ngiye kugumana nzi umukobwa wanjye uramuha kano kamwe cyane ni umukobwa wawe ni umusore witwa jeyi nawe asa nkaho akunda uriya mukobwa cyangwa se akaba ari inshuti ye ni umuturanyi wabo ariko nawe ategereje umukobwa ese wa mugihinga we hari gare ya moshi uri kubona fata n'indabyo zawe ni umusore witwa ajeyi nawe ategereje uwo mukobwa kwaza ndetse akomeje kubona gare ya moshi ije kumbe gare ya moshi ntabwo irahagera bimeze bite bakise kiya kehina ni uko tugatangiye ntabwo murashaka kumenya kiya kehina bisobanuye iki umusore wese atangira kubona ari kumwe nta mukobwa bita puriya ndabona aracyategereje muzehe akunda umukobwa we cyane n'uyu musore w'umuturanyi witwa ajeyi itangazo gare ya moshi agomba kuza shimura iraza kuhagera nyuma y'amasaha umunani ikererewe amasaha umunani bitewe n'inkangu yabaye mu nzira
हम चले वहां रेखा तुम्हें तुझिए है की जगह तुझे वहां इंगुरु मुससी है twamenye ari yesi iyo nkangu yabereye tubwo Brian ngo baturiya uramuzi kufakira umwana oya earthquake Brian ajahaz darur yabi nkangu yabo mutingi topuri yagomba gushaka kunagera hano uyu munsi kumbe Brian dore koko yavuye muri gari ya moshi aca inzira y'amaguru agomba gutaha uyu munsi muse aramuza tumwana wangiye amwengarasa uyu munsi icyaba cyabaye cyose agomba gushaka uburyaza kari kugenda ka ka lift bakimye lift do stay umunyeshuri urangisha segonderi kigoryi do ni ninca y'umukobwa irangije segonderi kwirukinire kureba gutya bona indi modoka ije abizi abdete uye wala kese niro reka turebe nimba atari buze guhagarara ilagana rustom ujagana kuna turi bukererwe mu bukwe abanje ari ke bije jaho aza stani wa sababu kara gahungu gagase mu muhanda hagati wewe nakara umuhungu n'umukobwa icyo kurisha bane hat ka hala none ko katava mu muhanda ari kugusaba lift ariko usko lift dede cyari gusaba lift mufashe kacaranda yusu ibyonda ranyanduriza imodoka ehat va mu nzira wanzerereza iwe umukobwa yanze kuva mu nzira umukobwa arashaka lift ku ngufu va mu nzira cyangwa ngugoge usaza cho hega gakobwa gatinyuka Rustam gari rock. Rustam agari kimodoka. Ene lift up. Reka dure amukobwa lift. Gari gandi shasha. Imodoka yanjye yanduze. Ito mebe kut. Reka nyisimbu kanyifemo. Buretse buretse. Buretse sheri. Peli pori yamari gari gandi kidi ne. Uyu mukobwa na nyanduri simodoka nago ndi umubabarire. Ni umukobwa asaba lift ku ngufu. Bamushyize muri butu ngatanduze imodoka. Uyu musaza aratwika. Bese amushyira muri butu. Nitwa nde nitwa Puriya. Puriya bamushyize muri buto atanduza imodoka y'abantu. Nitwa Puriya. Karabasakuriza. Naka ninja. Nuko dutangiye filime yacu. Uze yaje gutyo. Imodoka. Kugera hano hari igiti cyitambitse mu nzira. Mana yanjye. Naba muhaye lift ni wa mukobwa Puriya. Katorori. खुदाई वो लड़की ने क्या चीख मारी के पूरा डरक रस्ते में गिर गया रुस्तम वो लड़की का चीख से थोड़ी हो गया ये तो मौसम ही ऐसा है ना मौसम ऐसा लेकिन मगर आगे आगे मुखब का दुरारी हाल वो मुड़ी बोत मुआंदा हुई फ़ून्स लो जी रिचिवा जो रास्ता पता है जिंदन से रहा फिया तुझे सही चार्टर बार्कर में ना गुना क्विज़ेरा कुरी भी आमु कोब गाओ आज इंजर होएगा नहीं नहीं ना गुना मैं जब जाऊँ भी तो तेज़ रिश मारे बताए हुए रास्ते में मैं ना गुना जाना ना हुई क्या करेंगे इधर ही रुस्तम वेरे रिचरानु तेज़ रिश अगर छोकरी बोलती है उसको शॉर्टकट मालूम है नीबू मुखोब का फ़ज़ा काज़िन ज़िरा कहानी उन ज़िरी कभी ते कहानी द जींद चलो मेरे कारी इंचना मुदोक कंडिया मुखोब का यंदुरिश मुदोक मुखोब का रिकॉर्ड उसी मुदोक का युमसा मारों जी बफ़ा तिंज़िरा बारे रिचेरा मुखोब का जी कुबा चिशिं ज़िरा यबो गुफी मुखोब का रिकु सरे पुरताशी वाबो आरांजी शेज़ा कमिनूज़ यजेज़ा नो कुंबिं ज़िरा निहिरा अंजिरी गॉड ये किधर तुझे गाड़ी क्यों रोक दी अंकल कुछ आगे रिसी मुदोका कोमेस ऐसे चलाओ आगे हाँ नू मुआं दुरांजीरी रोवान नींचो मुझे पता जेंदा हाजिनेज़ अस्ता अरे उरमन आतरी इंजरा से हास सुंगेरा गाना नीचे वार मुखोबगा नू मुसाज़ मेरा गाली है कोई हम तो कहें जना गरी दे जना दुरान मुसाज़ है मनु इमोदोक कुमुसाज़ है जो मुखोबगा नू मुसाज़ दुरानी मोदो करी कोई न्यूज़ा मुखोबगा नू मुसाज़ नाका नकी कुबा गने रखा का कोबगा गुनाए देखा यान जरे मुखोबगा अब गुफी तुझे जिसे मुचियग मुखोबगा रबी रेव बोल समझे मोदो कहें जरो मना रूप गातो कलाप आराम से जा देखा दुख में ज़िम्बेरी कुमुर Hey mazina gari mare mare nago twarengerwa tureta tugenda dufatira iyi nzira hari hari nzira ye Lucy so shut up Rustom wifuke ibyo Asta he umukobwa nimba kubwenga inzira niriya umvira uyu mwana w'umukobwa tugende Karu he sasa imukecho none umusaza ariko umvira umukobwa tugendera ata Icyalta uma tugende bambutse imodoka naga kubwa kagasazi kitwa Puriya Uncle thora right lena na kati buryo kati buryo iburyo si chogre bolti right kore ibyo mukobwa gutegetse eh ka gari chala raho I'm not driving na gari nje utwaye imodoka iri hejuru y'amazi ari ufinyagase baratwaye dore imodoka ibyayibayo imodoka y'umusaza station pass me he me chali nje rero gari ya moshi station gari yahiri hakurigiriya ndagiye muze bye ni uyinkoraho afar muje hamesha uru rugendo nzarwibuka ubuzima bwanje bwose nange sinzarwibagirwa Bye. Muzee yara baba yikuku. Mukobwa fayo. Papa. Mukobwa yahageze.
papa बेचारी किसी भिखारी की और अनिबा abantu basabiriza bari kugenda bashaka ba papa wabo kahiye priya to ni ndaciye kuri ani priya ari kuguhamagara papa papa kumbe umukobwa arasa nk'imbobo priya papa umukobwa yaje asarcyo uze yakunda umukobwa w'icyane bimeze bite nuko batashye mu rugo bameze bakobwa muri mukiciro cyamfata akamoto rakishura amageze imana ikomeze ibaho umugisha cyane ibintu mbonera i Kigali umukobwa muri karitsiye bari kumwe n'inshuti ndagufashe rekura ariko priya pata ऐसे तो मुझसे बड़ा कहती रहती है कि नीना अजय मुझे वही मुखब गौरव कंगा जय ते का ना गमगी ता हो बता नीना मैं क्या करूं अच्छा तो ये डेवलपमेंट है अंजू का चक्कर अजय से यार चक्कर सासी मुसरी अकुंडा मुसरी तो कुआं बन्या जेर का जय ना गमगी ता हो यार मैंने उसे पता नहीं इसे गुरमु कुंडे ना गा वो कुंडा मेरी तरफ मैं जरा यशकों चुवा यंगं दे बारी कुन्हा का मनी ता हो आगे हुना नू जरी चिवा सुंदा सा कुगुआ पास इंदा भी गुफाशा मुंदा गुआ पास या अजय वो तेरा दीवाना हो जाए नो नो अजय सा गु कुंड दुरा जय इंगरा जय मुसाजा अजय एक जबरदस्त एक्शन सीन होने वाला है कहाँ इस पहाड़ के पीछे umva inyuma y'umusozi yagiye kuba ibintu by'amastanti b'abantu bakora ibintu bidasanzwe kumbe abantu bagiye gukora ibintu bidasanzwe ku musozi ruguru uriyo bamwita Saif Ali Khan n'icyamamare dore nguyu ni ikirangirire umusore asanu abantu babashe gufana y'ahantu aba abantu bakora ibintu bidasanzwe by'amastanti umusore arenza ufata moto rebe ko yayirenza umusozi dore umusore ku musozi hejuru Fata moto vayo hey musore kugera hano katuri musore yashe agiye kurenza moto musozi umusore tutasi ninde avaye kuri moto bano baje gufana abafana barahari kuri usenyurwe bamutiza umoro banye umuntu uvuga arasimbutsa moto musozi urambira ati rukanka rwose umugurira na essence ngo kumana yange arapfuye yarengeje umusozi moto uri ya musone ni bogari abakobwa baramusariye bamwemera ni kirangirire umeze nka roki umwe kumumu ayarukarandenze do ni cyamamare musore yaratashye wabo wa musore kugera hano ni umusore w'umubakire abafite abapagasi baza kumuserifu do harori kumureba राहुल तू मेरे साथ ऐसा राहुल रहे हो कुछ कोड़ी भी नहीं भी कोड़ी जी आहूं ती मामा वावे और कहा ऐसे खतरनाक खेल में नजीर अंगुम उस खेंच को कोड़ी भी नहीं भी उम्मा ना रजिंद का सिंबुची शम्मोतो कुमुसोजी रूम फना गुब्जा शमी शब्ब जी अगर तुम्हें कुछ ऐसे जिसे चिकुबा हुआ मंगा ना वे हुआ तो नहीं ना आची नरे कुछ अंबायो हुआ इमान शिम गंजी ने उको बाये ने सुमे से नेजा कह रही हूँ अरे की निगा सुपुया नहीं मंगु हाये चने की umwana aragendaga simbutsa moto imisozi n'umwana wo mubakire nke sa gumna perna bilkul nado ko ngundi iri kuzengurukana na turi adukobwa twutuninja yese kya he ubundi bira bintu by'ubuhesi ni bica burimo byo kujya mu bakobwa wa mwana we na kisi se pyar ni karta leke ghumte pirte to ho agwa bari serie uburi kubabeshya tuzongere kubikora kugenda uheta abana babandi ati tume promise ka cindu gomba kunsezeranya kel dai keloge kutazongera gukora bira bintu by'imikino mibi cyane wa mwana we rahuru wa mwana uri kunyumva uyu ni mama we rahul java rahuru nsubiza mama ndakwiyamye wana rahuru wa mukinga mama mama tumenyere uyu mwana afite discipline nye mama nundi munsi n'umwana wo mubakire wigize nabira wuru nawum abana bacu rero bavuka bagasanga ababyeyi babo turabakire naho bajye batworohera ntibaza ukuntu tuba twaravunitse baraza bagasanga twakoreye amafaranga bagatangira kuyabyinira mu micomo ibigusa rahuru Rahul Rahul ni papa we papa abahumura muze abavunira mu mafi Rahul na gusa achani hota bete abantu bakunda kurakara ntago baba abanyabwenge ntago ari igikorwa cy'ubwenge bari kiri kare mama wari bari kukubwira kubwa inyungu zawe cyukeregeza umwumve abakwifuriza ibyiza ngo kende umusaba imbabazi basi come on woni muze sabe imbabazi mama wawe mama umbabarire mama babare togaruke akurino uyu musore ni umuhehesi mama we twumvisha ariko bimubwire kumbe muri kano kabari niho puri yari ndetse na wa musore ya Jay baje kubyina yo barabyina a Jay ari kumwe na puri bari kubyina wa musore w'umuhehesi aramubona wa musore w'umuhehesi aramubona bamwita rahuru oh yeah
atangira kubyina satira uyu mukobwa ni wa muhehesi bari kubyina Michael Jackson bari kubyina indirimbo yitwa Billie Jean imwe ya Dusabimana bari kuyibyina hano gusa uyu musore ni umuhehesi bamwita Raul avuye iwabo mama amaze kumwiyamatuye wa mwana we wagabanisha ubuhehesi atangira kubona ka gakobwa kacu bita Puriya araroba do we do iki gihungu ko tutazanye ndakwiyamye ni igihungu cye gihehesi kitwa Raul ni icana cyo mu bakire va twigendere hey kabiri tekin kabiri uretse gato wo khubsurat ladki ko uriya mukobwa mwiza uri kubyinana nawe ninde mwe dance kar rahe the tumse matlab bas yuhi nashaka kumenya iki main bahut achhi tarah janta hu ki tum va icyo ugamije ndakizi Raul uyu ni musaza we ladki ni he uriya ntabwo ari umukobwa usanzwe wibeshye ngo namurebe ndakwiyamye umwe nyine uyu umwiyamye ni musaza wa Puriya ati turakuzi gahunda zawe nyine nawe uramutsuza umuhungu umwe Yesu kumva atangiye kubereriza amakuru ya mushiki wawe uhita umwiyama urugero nka Nshuti Joseph hi kubuza icyo ashaka ni ukugenda akabeshya umwana ejo akabara mutaye cyangwa wumvishe mikorojene ari kubaza sister wawe gatinze umusore yaje kwishura horana n'abakobwa tuze kubona na saa kumi muri kantine umukobwa bari kumwe uyu munsi ejo siwe baba bari kumwe barakwereka wa mukobwa Puriya yaje ku kigo wa mwese Raul aramubona muri kaminuza umukobwa arangije secondaire ayisaza kwiga kaminuza umusaza we yamuzanye kuri moto yitwa umunsi wa mbere uje muri kaminuza yitwa ngo iyo uza kubireka ya kaminuza yitwa iyo ubireka witware neza Anju Puriya bite afite inshuti ye bita Anju bigana hano muri kaminuza baje mu wa mbere bahita mukaka ntago bawiga mu mwaka wa kaminuza uba wiga mukaka abantu biga mukaka bite hano bari mu kigo Sokrabia samana abhi tak bahar kyu pada hai andar kyu nahi rakha kuch bhi na bichuruzwa byose bikiri hano wo store ka darwaza andar se icyumba twari kubikamo cya stock bagifungiyemo imbere se bande icyumba gifungiyemo imbere sasa uyu musore afite kantine ku kigo cy'amashuri ni musaza wa Puriya kureba stock ye hari abanyeshuri bari kuyisomaniramo ninduri yo kumbe ni Raul Raul kamara out so kainona sasa iyi kaminuza kantine iri muri kaminuza ni ya musaza wa Puriya sasa hari uwagiye afunga stock y'iyo kantine ni Raul ajya gusomaniramo n'abakobwa ni umusore w'umuhehesi cyaro isi va parne clo so ka muri stock yanjye niko mvuse Raul ni Raul usimani kubuje kunyicira umuti mwana umuntu ari kwirwana bigenze gute fike nangama kiri guteza ibaso hano mujinga we ehimat kase we yakusne gute wibeshye ukajya muri stock yanjye hano na hantu ngorera ari hotel hi ntago ari bwa buroji mujye mujye mu bwa make muzaniramo imico yanyu y'ubuhehesi iki yesa fiki tayar ni ibintu bisanzwe lekin agar tuje nahi pasand ariko niba utabikunze nago nzabyongera sibyo come on tania tania twigendere ni umusore w'umuhehesi hey second ndaje tania ndaje fiki wo ladki kon thi yaar jiske saath tumhare ura mukobwa nabonye mwasenye mu gitondo nuwe ucumbaza oh yes nakubazaga gusa je bahut khubsurat nabonye ari mwiza ashagura umva nkubwire rewu kise tumdu ugume kure yuriya mukobwa cyangwa ibintu nibizakubere byiza niye ura mukobwa nagamise nkabandi koko muje to badi chalu dikh rahi thi kal raat kisi aur ladke ke saath ishoro ja isse namubonye ara hana ari kumwe n'umuntu ladki meri behan ura ni mushiki wanje tone agar uski taraf aa nure beshukana mureba nago nzakubabarira niyame kuri mushiki wanje wa muhehesiwe uranyumva ni igisore cy'igihehesi fike asi bate bi phadak jata re yaar now we susara kubusa relax tuza esa kuch nahi hoga bino ngibyo nago nabikora nimba ari mushiki wawe har ladki ari kumenye ko nabara abakobwa bandiregane leta bafite basaza babo hari umukobwa utagira musaza we eh kigorji wabona usore yafuye yo katurori afite kantine muri kaminuza ari hanagiye kubona abona cya kigorji cya ajay nako cyarahuru cyatangiye guterita mushiki we ahita avayo aragifata sinaguhe gasopa kuri mushiki wanjye tangira kumukubita tangira kumukubita kuri mushiki wanjye ndakubita ya systeme ya mabano fiki nago cyakurwana nawe aramukubita tere bona tara meri behan ke sath baat nahi karne ka rakhiye kuri mushiki wanjye bahut ho gaya we bhaiya main tumse sas wanjye sichakurwana nawe munagano kuri eskari ari gukubita Raul abayobozi b'ikigo bavayo uyu ni mushiki wanjye
umwana ari kuva amaraso mujyane kwa muganga wefike ngwino muri ofisi yanjye mwese musubire mu mashuri yanyu muze yavayo bahise baza no kuri polisi muze yaje kuri polisi umukobwa nawe yumiwe musaza yaje kubita umuhungu ngo nuko amuvugishije gusa ari kumutereta nkaho gutereta bitemewe nta cyagiye n'umuntu waterese ariko ribi gufatiye kuri under 18 nibwo umenya ko nta cyaha kiri mu gutereta nyine uriya munyeshuri ni umuhungu wanjye ni umwana wanjye gute yatinyuka mama w'umuhungu kariya kamukubise ni agahungu kasinye kontere yo gukora muri kantine yaje kubita umwana wanjye bamujyana no kwa muganga niyo mpamvu nahamagaye polisi mwese na purisipo mugomba kugira igikorwa mukora n'abandi bayobozi b'ikigo wana uriya musore wari ufite kantine mu kigo mugira icyo mukorera mwemerere polisi ze muri kampisi bafunga iriya bandi umusore polisi yahise imufunga yakubise umwana w'umukire bahise amufunga आप मेरे बेटे का लाइसेंस रद्द करवा दीजिए लेकिन उसे अरेस्ट मत करवाइए प्लीज मिस्टर बख्शी मेरे हाथ में कुछ नहीं है आपको जो कहना है मुहागारिके गुकोरेरा ariko mwimufunga ndagusabye umuntu uko mushaka ariko mwimufungisha gereza ni mbi uri kwangiza icyubahiro cyacu umwana wanyu yagomba kuba yitonze na mbere agomba kwishyura ibyo yakoze umusore bagiye kumufunga yaje kubita umusore w'abandi ngo ni uko yaterese mushiki we ako kanya uwo bakubise ava yavuye kwa muganga ni Raoul inspector Raoul afayo आपने छोड़ दीजिए वो मुसरे वांगु भी सनी मुमुरे कुरी ये नो आमुहे हिस लेकिन आपकी मम्मी ने ही तो अरे को मम्मा वाव ये तांजे चिरेगा मुरेगा दी लेकिन ये झगड़ा हम दोनों के बीच अरे को निंचे नो वो मुसरे तो आजिरा निचिवाजो नागरी मम्मा वांजी दर्ज नहीं करना चाहिए ये वो मुसरे वांगु भी सना गुचा कु मुरेगा मुमुरे कुरी ना उर रफू की बीची कितना मारा जा गु कु भी से चाने नो नो रशा को कुमु बबरीरा हाँ ये गो बिल्कुल नहीं ओया मैं इसे कड़ी से कड़ी सजा दूँगा। चेंगो बाबू कोर को छुपाया गहन हुआ। आप बागों बाकुम फूंगा। मामा वी क्विवांगा मुविबस सब जांची। साब। इंस्पेक्टर। ने मुझे पहले ही वांग किया। वो मुस्तफा यारी आमाई का सुपुना बेरे। युवा। निंजे वो कोसा माकोसा निंजे मुकुए कुयारी इंगानिरिजा। नहीं। ना माकोसा ubwo bakubise adashaka kurega ntago turi bumufunge yego mama arababara dore umuhehese urakoze mwana wanjye uri imfura dore ababyeyi ba wa mukobwa puriye ngo baratangira kwishimira Raoul wa mwana uri imfura umwana wacu uramufunguje kumbe ni tekinike y'ubuhehese umbabarire fiki dubare ikosa nakoze ntago nzarisubira muvandi ntago ubona ko umusore w'umwana mwiza ari kugusuza tugende mushiki wanjye bano ni babahehese ziriya ni imitwe iriya ni kata agakobwa dore karubye mbega umuhungu w'umwana mwiza ababariye musaza wanjye kumva umuhungu utarabona icyo ashaka nta kintu adakora niba akababeshye n'imodoka arayiguha ariko karite jone ikaguma ku mazina ye uyarongera arirwaza kumbe ni muzima do ewana puriya ari kumwe na papa we mu gitondo muri siporo kumbe dore wa muturanye jeyi papa uriya muhungu ni umwana mwiza papa usanzwe umuzi se ndamuzi kuva afite imyaka icumi ubwo papa yapfaga we na mama we ntibakurikirane izo bizinesi kumbe muzi ari kuvuga ajeyi papa uriya musore wamubonyesha kuri kaminuza uravuga nde ndavuga Raoul ni umwana mwiza njye nari nzi ko uri kuvuga Jay uriya tunyuzeho papa uravuga ibiki ngo Jay umukobwa atangiye kubaririza amakuru ya Raoul yamubonye ko ari umwana mwiza yafunguje musaza we uriya musore Raoul ni bogari ugomba kugira ikintu umbwira Jay cyangwa se Anju anyice Ajay wibuka uyu mukobwa arashaka guteretera Ajay umukobwa bita Anju Ajay ikiri cyo nkubaza mbwira tumhari zindagi me koi ladki ese hari umukobwa waba ukundara ha ladki umukobwa yego lover umukobwa nyine nka sheri wawe ab kya batamu
ese ni gute nahita nsubiza yego na oya bigira isoni kwiza ukuri ese ufite sheri cyangwa nawe hari umukobwa nkunda ariko sinzi neza ariko ndamuzi uwo mukobwa naragukunda cyane ese uravuga ibiki kumbe uyu musore yikundira uyu mukobwa uwo mukobwa aragukunda yaragusariye ndarahira ese uwo mukobwa nze kuguhuza nawe cyane rwose muza nawe ndaza guhamagara nimugoroba yahise aza kumubwira ewana nagupangiye jay muraza guhura yaje kubwira ya nshuti gukubise pase y'amazi ewana uyu musore yaje azanye indabyo bagiye kumpa pase we azi ko umukunda ari wa mukobwa ajay yatangiye kwibona ari kumwe na wa mukobwa ari anju ni wowe urakora iki hano What do you mean? मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? उड़ा फुकी चिकुर चो। गले लगा रहे थे, मेरे साथ गाना गा रहे थे। गाना गा रहा था? मैं? जनाए तो खुरी तुरी कुरी निम्बा ना तूना बचीना नहीं जनाओ। ये पता चला कि तुम इससे? निम्बा ना मेन्यू कौन हुंदा? प्यार? अब देखो तो कौन जो? अंचु हुई बेश ना गोंगो कुंदा है? तुम्हें प्यार? जैसे इंगो कुंदा पे हो या जे? अजे ये कुंदिरा? ना जे? अजे न्यूम्फा? कम मेरा? वी फुगा गुर्चो? वी इंबाबरीज़ मुट्टीमा? मैं? जरा जैसे न्यूम्फे? जेफ तुंती मोनु हुंदा? सासरी जो मोनाज़ा का कुरीरा? वो कुमिरुको? Ajay yacaho uyaje arira banyanz wirira anju ibintu biraza kumera sawa galela gata yansebeje twabyinanye yarangije arambwira ngo ntaga nkunda cicikariko mu ishuri bari muri kaminuza biga mu kaka biga mu wa mbere nibwo bakirangiza segonderi nagi filime yabura abantu biga mu kaka bari kuyireba bastu roma twande hano kubgaye wirira umuhungu nimba yakwanze se ne muhungu wenyine sasa uyu mukobwa no ari hano agiye kubona bona wa musore bitara uru ya musore ni bogare kombo wa musore atangiye gukunda no muhehesi priya priya get up haguruka tusokera mu ishuri ri gusakuza madam ndakwinginze out sohoka wanzerere siwe priya baramwira kumbe baranasorenye kwigendere yeah Katururi ni muri kaminuza uyu mukobwa Puriya akomeje kwirukanka kuri wa musore bitara wuru ndetse rawuru ngo nuko yababariye musaza we gusara wuru yabikoze yabipanze n'umuhehesi twe turamuzi una muhungu ni bogari uziko yenda kumera nka roki mukobwa arakurikira na wazana bitera wuru umukobwa wari kwizirikaho namuzi je narinjiye gushimira ibyo wakoreye musaza wanjye cyagiye narinjiye gushimira umusore w'umuhehesi rero afite n'ukuntu ahita akwereka ko nta kintu akeneye atagushaka akakwiyemera ho kagira ngo nta gahunda afite ndashaka kugushimira ariko sinabonye amahirwe ubwije ukuri iyo bitaba wowe umusore yagiye yamwiyemeyeho ya sisiteme ya nshuti joseph umwana ukamwereka ko utamukeneye akajya agasara uriya musore ariyubaha bwahe katurore musore yiyemeye ku mukobwa mwereka katamukeneye do mukobwa vayo iyi sisiteme irakora iyi sisiteme yo kwiranda ninja mva muko wampaye amahoro mwana umuhehesi ubundi ni kuri abigenzi yabonye ko wamusariye nawe akwiyemera akakwirijyaho Excuse me Rahul mbabarira gatora wuru mukobwa akomeje kumenyendaho gira icyo ngusaba yego mukobwa fayi Rahul Rahul tumuche avoid kuki ukomeje kumpunga na jabbi tumse baat karne ki koshish karti hu tum buri gihe uko nyarageje yo kuvugisha urampunga ukagenda akiri ski baje umeze nkuri kuno kunsebye ibi nibiki Priya Priya insert karne ntago mbangamije kumira ngo ndi kugutuka cyangwa kugusebya bhai Vikram ko naraznika ariko mbangira ngo musaza wa Vikram atambonana nawe ndi kugutereta cyangwa tuvugana kandakarira meni chata ki tumhe lekar uske aur mere beech mein aur jhagda sincha kongera kurwana na musaza wawe dupfa wowe tere rero byaba byiza ugumye kure yanje musaza watazanyikubitira kase yehi ek vasiyo niyo mpamvu yonyine yatuma nge nawe tutaba inshuti utse dur bhagte ho niyo mpamvu nyihungisha umunga ntago ushaka kumva kuri तुम बहुत खूबसूरत हो प्रिया उरी मिसा पुरिया बहुत ही अट्रैक्टिव दत्सुरे नो मुकाबगो आकुरु मोनु वेसे मुझे तुम्हारी तरफ खींचता है दत्सारे ने चीनू बुरी चीयों को बोनी चिवा चींगुरु रची कुंगा नी शहो सोच भी नहीं सकती कि नानु को आकुम विशु कुनुंगु कुंडा वा मुकाबगा हुई लगात से तुम्हारे दिलों
sambhal neza kose nananiwe kwifata iyo uri ruhande rwanje ariko icyo mfite ubwoba byaba byiza ugumye kure yanjye nanjye nkaguma kure yawe musaza watazanye kubitira ekor bat kahun priya ikindi kintu nakubwira priya miss yellow dress me bahut khoobsurat yo wambaye utwo twenda tw'umuhondo busa neza tefasi ye mera favorite color ndetse rwose byarahuriranye n'iryo barankunda yesu kristo mbega umusore ni umwehesi yego kumana nanjye ngo ndi mwiza uyu munsi nze kwambara iki atangiye kujya atekereza utwenda ari bwambara agiye kwiga buri mukobwa yatangiye gufatisha kuri kaminuza yigaho abasigaye yitondera imyenda ari bwambara agiyeyo akiyitaho it's a very bad morning papa ni igitondo kibi ndakwiyamye nawe bundetse ndakwinginze bugiye umukobwa ari gushaka imyenda yo kwambara ngo ajye kwemeza umusore priya afite ikihe kibazo और आपकी लाडली की जिद है कि वो उस फंक्शन में yambwiye ngo kwishurira ibintu bari buze gukora ngarashaka kugenda yambaye imyenda y'umuhondo kal mein lekar 4 ghante ghumi hu bazar mein ejo ise twagiye kugura imyenda y'umuhondo ariko nani mwe yakunze ngarashaka isari y'umuhondo gusa तू वो से काट कर ड्रेस बनाएगी मैं नहीं देने वाली कोई साड़ी वाड़ी अरे दे दो जे नागो ना मुई सारी आंजी उफ्ता मसारी में इंचा मसारी नीरी अब न्यंदा बनो बगुरे में बराबा हिंदी ओके बाय ओके बाय मुगा बच्चो गुड मॉर्निंग अंकल ngaramutse uncle जी बिल्कुल सही वक्त पर आए हो प्रिया तुम्हारा इंतजार कर रही है और बहुत प्रिया रागुतेजिरिजे आई मुरी मोड नजीजे चान ये अच्छी बात है आज तुमने पीली वहाँ पेरो नोनी शाती मुंडो धड़क अपने दिल की बात कह दो आज सब कुछ हो जाएगा ये मुंडो से कुमो गिरी चिकुरी कुमोतीमा वहाँ मुस्तरे मुतुरा न्यू इतको आज जयू मगा नम wibuke no wakunduye umukobwa puriya avayo kumuterita aje niki umse bahat zaruri hari kintu kingenzi cyangwa kubwira ike bolo sir 20 sekunde tumari pa waya amasegonda 20 bimbwira vuba lekin priya amasegonda 20 ntagahagije ni usukte 17 cyangwa 17 vuga vuba ugende de 16 hame puriya urabona turaziranye kuva turabana साथ-साथ खेले हैं साथ-साथ बटकुआ रखूं रही याद है जब हम हॉपस्कॉच खेला करते थे उन्हें बोला कुछ को जगह तूने चिना नहीं मिचिनो या आबा ना उकाबा मम्मा घबा पापा ये कि मैं तुमसे कहना चाहता हूँ कि मैं तुम मसेगोंडा था नो मैं शाओकुब गिरा तुम्हारी मम्मी के पास कोई येलो साड़ी होगी इससे मम्मा फिटी सारी मुहोंडो हाँ सारी सारी येलो शर्ट चलेगी अरे कौन जेफ टीशर्ट यू मुहोंडो जे सारी दफू के हम ये दबा गोरे ये मुहोंडो aha mukobwa arashaka kwambara imyenda y'umuhondo kubera wa muhungu uri kumuheheta uri kumutereta witwara wuriya mubwenge akunda imyenda y'umuhondo lekin meri baat suno ek minute nyumva neza puriya baat suno ke liye puri zindagi bachi umva nje nawe turacyafite igihe kinini cyo kuzavugana tugende unirire mama wawe imyenda y'umuhondo eh tumi kahin jane ki zarurat nahi umva nawe mukwiye kujya tu jiti main hari bana le okay fati kanzu y'umuhondo wambare mama yamutije umwenda we tumi hu bhai acha priya तुम्हारा काम तो हो गया है मैं अपनी बात पूरी करूं नो नो रेकाउंगिरी चुना शा ओया जे कभी uzambwira undi munsi uyu musore menye yaraje kubwira uyu mukobwa akamukunda numuturanye we barakuranye ariko umukobwa amenye amufata nka browe umusore uri hano ni umuhehesira wuru katorori umukobwa niwe atangiye gusarira gusa uyu musore ni umuhehesi Torori yakuri no mu kigo cy'amashuri. Umusore aririmba ati nagukunze n'umukobwa ati nagukunze. Bimeze bite? Musaza waraza aramutwara. Musaza yaraje aramutwara tugende. Mwana yaje kurira musaza wanjye asigaye mbangami. Kuri yari kera ukurira. Bano barareba. Mama Vicky bhai ko kyun nahi samjhate Mama aswanure musaza wanje Just was so Rahul nagaru ko Vicky amutekereza Abi abi aya na Wobizi gutere bwo kikeri naha Nje maze imyaka isaga ibiri muzurira musore ni umuhehesi Niyo da mere samne Sab kuch dekha hua mere papa Dekho Priya Priya Sirf Vicky nahi sab ki raaye Nagari Vicky gusa twese dutekereza ko Rahul nagaru umwana mwiza Usemel najun na bank Cyaba byiza urekeye ukongera guhura nawe nuri ya muhehesi Usne Vicky bhai ko police mwese mwaramwiboneye ukuntu yabonaniye Vicky imbere ya police Bwe wari wakoze amakosa Bank na zari namwe yanangirije ngagume kuri ya mushiki wanje Iyo mpamvu namukubise Toski kalbi tange tod deta mami Lekin meri bhai ni khud uske sath ghusi hui thi to main kya karta Dekho beti Priya Vai Priya Mari umar bahut hi khatra Uracyari butonya wa mwana we umukobwa Reka bhed pata hi nahi Ntago si gutandukanya ikiza ni kibi Buri abakobwa bakiri bato muri 18 n'icyenda veni hari ukuntu nyine babataramenya gutandukanya ikiza ni kibi Uzarebe ni hari usanga yakunze inzererezo y'umuhungu igatangira no kumunywesha ibitabi Sheri nibuno nibwo uri buze kuba umujama nwa kantu Kubera disa bataramenya gutandukanya ibintu avuga ngo ibi nibyo bintu byasawa ugasanga karaho Kirie
तुम उस लड़के से दोस्ती ये मामू मम्मरी कुम्भ की रत्ती नूरा मेरे गुत्था तो कहीं चीज़ नहीं चीबी तो और आज हम सबसे एक वादा करो कि तुम फिर कभी उसे नहीं तुसे ज़रा ये गुत्था सोंजरा गुरा नूरी अमुहुंगु इंसरी रेज़ी लेकिन मुझे मुम फिर अब चाहिए बुरा बाबी बोनी प्रिया हम सब तुम्हारे अपने हैं उमर जांगू आउरी है जे अजनबी तुम्हारे लिए turabona umuntu utazwi ari utangiye gusobanura byinshi ku buzima bwawe kurusha twebwe famiye yawe cyate kimeze ndemelo mwese ubwo mukomeje kunsaba ngo sinzamunane nawe uko bwaje kwiga kwigabira munanira uriya muhungu ni bogari umuhungu nawe ntakiga puriya reba hariya puriya reba rawuru mu rugo barambushije yanga kumuri umva bwira uwo mukobwa rebe hano mu rugo barambushije mu rugo bakunciyeho Sora rabi mona chao ni rawuru wa muhehes barakore ka puriya yaje akorino ari hano barahuza bahuza amaso puriya iwabo baramumubujije puriya kyao puriya babaye iki niki cyakujeho kuki utamvugisha kubera icyo uri kumunga rawuru sike priya kya hua tum dono ke se mwembi babiri hagati yanyu habaye iki ntacyo cyo zarur hua hai kirahari तुझे मालूम है वो क्या करने जा रहा है उस चीज़ को करा अपना वही पागलपन आज ये कौन जरा जग उसीम बका मुतो कुमुसोज खतरनाक उन्हें ज़िवरा मिनु करा बच्चा मस्तांत नहीं बिचान कोशिश किए वो जिंदा नहीं बचा है वो मनु आज जरा जग शो करे बच्चा मिनु ना गोई जरा रोको का उन्हें शहर को मालूम है वो मच्� Ni kibazo kikusotse mu ishuri. Madame. Umukobwa amenye ko umusore agiye gusimbukisha moto ku musozi. None ahana kiye gusimbuka ni hari hari cyane. Katururi. Bamuha kona cyo agiye gusimbukisha imodoka. Umukobwa yaje yirukanka. Yanze umusore none umusore agiye gusimbukisha imodoka. Rawuru wibikora. Rawuru wibikora. Ndakwiyemye ni wanyanze se. Rawuru wibikora meze nk'ugiye kwiyahura. Je wanyanze ngiye kwiyahura uyu muhungu menye kunda abakobwa kurusha igihugu do do Rawuru Rawuru I love you do I love you ndagukunda Rawuru ndagukunda Ajay abyumva Ajay wa musore w'umuturanyi yarabyumvishe kuri yavuga ngara mukunda umukobwa nawe yarirutse Ajay amaze igihe akunda uyu mukobwa yabonye ukuntu Puriya yibwirira umusore ngara mukunda umusore avuye n'imodoka ngagiye kwiyahura ndiyahura ndayirenza umusozi nsimbuke umukobwa aranyishaza kwitambika imbere y'imodoka ikikwereka ko umukobwa nawe yasariye umuhungu yamukunze yaje kwitambika imbere y'imodoka nimba urusimbuka nanjye unjyane umusore amufatiraho feri ufatiraho feri Rawuru ndagukunda ndagukunda I love you. Ndagukunda. Umukobwa yakunza umusore koko. Rahul. Rawuru. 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 Nakwiyamye. Umukobwa aramukurikira. Yamukunze. Yeah. Buretse mvira mu nzira we. We we we. Ndanze. Ndanze. Ndanze ariko. Eh. Acho. Nibiki banyarwanda. Bageze naho bakuramo iminyenda ngo bakundanye cyane naho ndebera ibintu abana b'iminsi babarimo buri byo bakoze uwo munsi bakoze bya byaha Imana yanga umuhungu n'umukobwa umusore bwa nyuma na Ewan dore ibyo barimo umukobwa ukirangiza secondaire wari ninja ziri kuvuga ngo ahubwo yari yaratinze dore ibyarimo na wa musore ibibaye murabibonye byabereye mu ishyamba umuntu yafashe unda mutura hasi arangije ahita aseka musaza wari hano disinga ziko yabujije mushiki we guhura n'iriya nzererezi musaza yo kugera hano yarebye hariya arikanga yarebye gutya abona wa musore w'umwese ari kuganira na mushiki w'urukundo rugeze aharyoshye ngo nta n'icyo akiramira ariko yarebye arikanga abona mushiki we ko mana yanjye sheri umundi ni we sheri abandi abona mushiki we ari gusoma wa muhehesi
uyu yahise amena ibintu yari afite. Mushiki we ari gusomana na yanzerereza y'umuhehesi. Mukobwa Fayu wigenda, ubundi azakwishakira. Noneho twe turanakundana. Musaza we dore ngararakara, bahita banamucaho biriye. Hari uwo nafashe ku ngufu se abamucaho. Musaza we yarababaye. Mushiki we dore ibintu amukoreye. Ajay, dekh priya aa rahi hai. Reva Priya aaj hano. Priya aaj hano. Usa Jay nahi akunda ga Priya. Mama amubwire ko ntahari. Sun to, kya baat hai? Are, meri baat to sun Ajay. Ajay nahi akunda ga Priya. Dore ngaracaho. Yabonye Priya asigaye yikundira umusore. Undi. Katurore. Ajay, Priya arashaka guhura nawe. Nahi milna chahta maa. Sinshaka guhura nawe mama. Ha? Tu se baat to... Kuki uravugana nawe kubera iki? Shan lag rahi hai. Asa nkaho afite ibibazo. Ngwino umuvugishe. Umukobwa yaje hano. Yaje kureba Jay. Amaze iminsi ari mu buyobe. Yikundaniye n'umusore musaza we nabishaka. Avayo. Lekin Rahul acha ladka nahi. Ajay. Rahul nagara umwana mwiza. Ajay. तुम भी राहुल के बारे में गलत सोच रहे हो। वाड़ी बेश में से मुझे ना बुरी मुस्तोरे। करो आज। जरा जैसे न्यूम्फे, हाँ गुना जा मुरुगंजी एंजिन। ती, तुम मेरे साथ आओगे ना, तो मुझे थोड़ा हौसला तो मिलेगा। जी बड़ा मेरे चीज़ है मुरुगंज मुसाज़ वो आंजी अंबना ने ना जाए ना गुना कोई ताहन मेरे चीज़। ये सारा कसूर आपका है। ये जो सिनेमा कुसे है पापा। प्यारे मुखोपगे वाला मुत्तेश शिक्षण नियम फटांगी ये कुछ मुवाहे ही सी। मेरे सामने उस वाक को मुझे कुआरा तीन युत्से उके जुमुस समेरा उका मुहाना। उत्ते पापा। सोचिए मेरी क्या हाल। इम्पेरे बानुवो सुकुनुवान सेवेशन मुंगु बकान चोशा। आने दो प्रिया को, आज मैं उसकी ऐसी खबर लूँगा कि मुरे कज़न जैन दमगी जीशी सोमु। आने दो, तुम अंदर कभी नहीं बिच्छे मुरे। मैं कहता हूँ तुम अंदर जाओ। वे जिम्बेरी मुंस बींदे चेरी। ये पापा कोंडु मुखोबगे बोचुरा ताशे सांबेरी निजरो अज़ानी ना जेई। अज़ेब अरमो जिकरिं चुती है माना किया था ना ना गुटखा कुछ जुरिया मुहूँगु समझाया था ना तुम्हें फिर तुम जाके कुछ वंचे गूरा ना हुई बोलो जवाब दो तो सुबिजे तुम हम सब के बेसिक रानी पर क्यों तुम हम गने कुछ शाकु दूसरे बिजा कुछ यंदा ना निंजे प्रिया को एहसास पुरी आनवारी चुसा मकोसा या कोजे आप सब कुछ दुख पहुंचाए Papa, Raul nsigaye mukunda. Ababyeyi barikanga. Ngo ngwiki? Aba ladka ek number ka badmash. Uriya muhungu ni inzererezi numwehesi. Yakubwiye ka gukunda. Ntago ruko bimeze Viki. Uriya musore ni umwana mwiza na warankunda. Ntago nabona mufite nawe ni yabatamfite. Ushaka gukira indwara zananiranye. Nk'umugongo, imitsi, amavi, ibinya, umutwe udakira. Kuri ibitotsi amavunane scientific nerve brain weakness gana natural reflexology and massage maze ibashe kuvura ubashe kugira ubuzima bwiza ubashe kubona ibitotsi ndetse no kubana n'abawe neza aho uri hose turahagusanga udukeneye wadusanga kuri 0788 463 47 0788 463 47 Gana natural reflexology and message ibasha kukiza. Nimba munabishaka munyica ariko ngenda mukunda. Ese kuki mutabyumva ko mukunda? Kuki mutabyumva? Umwana yatangiye kurira. Ati ngiye muri kumuhota. Nimba mukunda se mbizire. Ukobwa yararize. Nipia? Nei bete nei. Puriya mwana wawirira noneho turabibonye uramukunda. Bas. Wirira buri umwana afite uburenganzira bwo kwitiramo wakunda. Kyose larke me koi burai nahi. Ese uriya musoro bizi neza nta kintu kibiki nta ari birye. Take wo be tumhe utna hi pyar. Ese uko mukunda basi nawe niko gukunda.
Yego. Pura yakin. Urabizi neza ko gukunda. Yego mama. Baje kumubaza. Agar mucha Rahul akar kehta hai ki wo tumse shaadi. Rahul naza muruga katubwira ko ashaka mushyingiranwa. Ntago tuzakwangira. Koko papa. Oya sekta. Giye kumubwira ze mu rugo ansabe basi ngene yo dushyingiranwe. Nacyata. Genda umubwire ko nshaka guhura nawe basi. Nk'ababyeyi nyine bundi babasirimo bumva umwana. Ati nimba muwe gukunda nk'uko mukunda genda umubwira ze. Aze tubabaze nimba muzanashyingiranwa. Priya. Meto sirfi. Priya iteka macako wishima. Oh Ajay. Ajay. Uri inshuti yanjye magara kumbe uyu muhungu nawe akunda uyu mukobwa no kumukobwa. Yakomeje kumubwira wori best one iby'urukundo se nibiki uyakababara barakwereka ko rino habaye ikirori hano habaye ikirori akunino habaye ikirori n'abakire bakoze ikirori barakwereka wa mukobwa yaje hano papa yamubwiye ati genda uhamagara uwo musore umbwira ngo murakundana aze none tuganire anakunsabe muguhe noneho ngiyewe muzanakora ubukwe nimba gukunda umukobwa yaje wabo umusore asanga habaye ikirori Mr. Rahul Modi wampamagarira Rahul Modi ko mushaka aje wabo umusore aje kwa sheriwe udo swimming pool ek madam Rahul saab se milna chahti hari hari umukobwa ushagura n'umuhungu wa Rahul helper nahi ubwire ko Rahul nawe uri mu rugo kumureba abona aramuse abona gakobwa kaje ku nedo nekud bat kar urabizi murekereka nje kuvugana nawe Afayo. Kya baat hai? Rahul. Kya zoch? Kushagura na Rahul. Oh auntie. Din chutiye madamu. Urgent kaam tha. Mufti ikintu cyihutirwa. You wanna just keep teachers in college with? Sura cyagiye ku ishuri watumye ajya kurwana karwana n'umuhungu. Tumare hi bhai ne mere bete. Musaza wese yo kubisa umuhungu wanje. Lekin wo chagra. Ari kibyinonganya byabo byararangiye ubameranye neza nta kibazo rwose nta satani. Oya tana. Eh. तो राहुल से कौन सा अर्जेंट काम नीचे चीवो तेरे को चिकोस जाने पर्सनल काम नीचे न चिरे हगती आंचे नहीं गुस चितुरे बात कोई नहीं मम्मा फायो दब जूंवा तुम जैसी बहुत ही लड़कियां आती हैं यहाँ अब कब कभी चुमा में संगावी बच्चे बाजार न मुर्गी वांचे बारी रंग बराशा कुमुंगो वांचे बकाजा बकारीरा urumva umuhungu muhehese inkuri yo barabeshya abakobwa benshi ntagwe habura abakobwa baza kurira nyine bavuga ati warambeshye lekin pyar yar ka chakkar rero affaire zanyu mugirana n'umuhungu wanje mujye muzikura mu nzu yanje ibyanyu mujye mubirangiriza mwabitangiri cyane cyane weho to dubara is ghar ki taraf uzibeshyo ngira kwinjira mu rugo rwanje yagasani aur hotel wale is ghar ke darwaze pe aane lag gaye to hamari izzat khaak mein mil jayegi kose nuko dusuzuguzura bona abantu nkamwe mucuruza ka kantine niko kabatunze yo mujano mu rugo rw'abakire mu amuje gutumenyera Rahul se mila hai to bahar milo yahan nahi shakano cha gura na Rahul ndakwiyem soka turumukobwa rusiza bwiye wabatu muhunga rankunda tumiranye neza dore ngaragire wabo muhungu bakamwirukana ndavuze ngo sohoka mukobwa yitacaho mukobwa yitacaho barakwereka ibirori byararangiye umukobwa ntiyagiye kure yaje kwicana hano bega umuhungu tugiye gukundana moko nari inchinzi ariko ibyo nago wabyitaho cyane umukobwa yagumye hano kwa Rahul abashitsi babakire bari baje mu rugo kwa Rahul batangira gutaha Rahul abashitsi bwo baratashye umukobwa arategereje papa umukobwa yabwiye ati nimba uwo muhungu agukunda genda umubwira za ndebe dure tuganire twemeze n'igihe muzashakanira nimba nubwo bukwe buhari tubipange dore Rahul ngarafuye Rahul Priya Priya तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? नीचे कुछ जनों में साथ। राहुल ने नहीं गुत्थे जरिश। मम्मी पापा तुमसे मिले। अब चाहे बांजे बरा शागुर ना हो। आओगे ना मेरे साथ? उराज़ा तुझाने सिब्जो। काफी रात हो चुकी है। बुरी शरीर को चान। हरी कोराउ। कोई बात नहीं। बीमेज़ सांगे ना तुझान। तुझाने जगुर ना बच्चे ये बावी Mungu wawe yaratwanze tumukunda yashigura n'ababyeyi mukobwa. Priya ni mujye bataye ki tum dono kafi acha. Ah Priya yambwiye ngo rwose mwembi babiri ngo muri inshuti nziza cyane. Aya murakoze nago ngo icyayi. Sat sat ghumne phirne bhi jaate ho. Ji yeah.
ngo maze iminsi mutembera na yego hanyuma ikusire ko kafi bivuze ngo we na Puriya murakundana cyane sibyo yego ruhugo rwose very good byiza cyane adaci bate peramika ibyo ni byiza natwe ntago twabyanga rero rawuru ekwa tumi apne mababa se bhi baat kar leni chahiye rero nawe kende uvugane n'ababyeyi bawe kisisile me tuganire ibiki senge n'ababyeyi banje tekira ngo kurikira filime umusore ati ababyeyi banje nge kuganira nabo ibiki umva amagambo Meko samjhane ntago ndi kukumva iko bitara rawuru hamye ni kere ke abhi ho lekin padhai khatam karne ke baad तुम दोनों तो शादी करोगे ही नो नसे mwembe abiri nimurangiza amashuri nimuzahita mushyingiranwa mugakora ubukwe ubukwe jewe he nay aunty oya mada me priya se shadi ni je nago nashyingiranwa no bibuko bwanyu puri uravuga iki he matlab ye hai uncle cyo cyakuvuga dosta je na puri aturi inshuti nziza tujya dusokana lekin bishimirana ariko nago bisobanuye ko twashingiranwa ntago ari abahungu n'abakobwa bateretana bari hano hanze uko basohokana basurana ntago bisobanuye ngo umunga azashingiranwa n'uwo mukobwa ye rawuru cyo ni karuko kubera icyo utashingiranwa n'umukobwa wacu tumbyanage cyane urashaka kuvuga iki deke yangara mbere na mbere je tiye ki mere mama ababyeyi banje nago bakwemera ko nshingiranwa n'umukobwa wanyu icyo ni icyambere sibyo class kan kubyerekiranye nyine n'urwego abantu babariho n'ibyiciro by'ubute urabona murakenye iwacu turabakire ababyeyi banje nago bajye bakunda abantu bo muri cyakicuro uyu mukobwa wanyari muri cyakicuro cy'abakobwa cyitwa ngo fata mod ngo mfashe mutura yishyura urumva umukobwa nashingiranwa nawe bo cyate ki meri bishadi ek unche aur daulatmand gharane se ki jaye ababyeyi banje bifuza ko nashingiranwa n'umuryango umeze neza wabakire bihaye uravuga ibikira hururikira opuria chalo ek bajato tumne bata di yo nagari dimamvu niye mamvu yindi yatuma udashingiranwa n'umukobwa wanje yimbwire ye ye anga yindi mamvu itatuma chingiranwa n'uyu mukobwa kime khud priya se shadi nahi kara ntago chaka nange gushingiranwa naka gakobwa kanyu kitwa puria uravuga ibikira huru ufite cyo kibazo umusore cyo yashakaga yarakibonye yatuye umuntu hasi Rahul yagasani abakobwa murebereho Rahul tu tumhe priya se dost none kuchwa kundanye na puria pade maaf kijiye aunty babarira mabusha cheni pada tha umukobwa wanyu nagari nje wa muterese ye mere pich niko kashe kanyikundisha ukantereta gakobwa kanyu bushije se mumubaze niwe wanderese wiek number ka wenda ndaheheta ndumwese ndabyemera aunty isi yose irabize ariko ko ngiye ndumwese rero umukobwa wanyu niwe waje anereta nange ibyo yashakaga ndabimuha कितनी सारी लड़कियों से मेरी दोस्ती है क्या मैं नोने सब कोबगा बोसे मुंडा ना नवो मुरुम्बन जा शाकना नबु कौन जन्दू मुझे सिनी कुंडीरा अबा ना बोसे मुरुम्बन जा वशिरा मगु हॉट पकवास होगे इसकी पापा देखिरो आप मुझे गए जी कुम्बु कुबितोई एक बार गंभीर ना रख कुबा बारी यंगु बितंदा कुई होरीरा तुम्हारी बहन तुम्हारी गलती की कीमत अदा नो करे जो कुसम शिक्षा यार जी शुरी है Jendo mwese wigendera abakobwa bose nkundana nabo nago nashingiranwa nabo mwimpatiriza. Uko jaha tak shadi ka sawal hai. Priya bahut hi decent ladki hai. Je ngurikishe rero umuntu washingiranwa na Puriya cyangwa se byerekeranye n'ubukwe bwe. Uyu mukobwa wanyu ni umwana mwiza pe. Aranitonda. Mu mushakira umuhungu witonda. Mu mushingire. No jendo mwese. Je nago cha gushingiranwa n'umukobwa wanyu ntago ndi interested. Murakoze cyane. Kwa mwari mugiye kumunkingira. ko nge simukunda dore umukobwa ngariro kinyume musore rawuru birabyari bicyukoze ibintu byabaye hagati yange na byose byari ibinyoma none ubwo bigeze unkunda byibura urukundo ni imikino wanu urukundo se rubaho mene ya please ndigi me cena ko nigeze ngukunda nta n'umuntu numwe nigeze nkunda mu buzima bwanje ariko nge naragukunze rawuru naragukunze byanyabyo nyagasani umuntu muzangarukira rawuru ये तुम्हारी दूसरी भूल हो ये चोरों ने जो कुसरे जावारी लिया कभी नहीं लिया हुए राहुल गसनी मुस्तूरा ने मुब्बी अतिंजे नानु मुकोबगंदी जरंग उन्दरु कुंडो नी मिचिनो उरु कुंडो नी स्ट्रेस मुरे कनीरी रबाना नी कोया मुब्बी बेगु मुहोंगो विचिरारा चेंदा चारी मुतोरे कनीरी रिसी मुरे कुंजा Ure mungu ndamu wanye mitatseka Gishadi Na katore anu Nago tukwari kuchiku mkwe mga aviki Barako erika musazo wa puri aviki Ejie chara jeza nyagukoro mkwe Mkwe mga aviki mrejirishi Nina kini safinga jodaye Katore
Vicky afite ubukwe. Chalo. Hano bari guselebura. Are jitiro bahuji. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha nabashe gushingira. Dule raja kete bhai. Wo kya bethe upte lagwane? Aap aaiye to sahi. Aaiye. Aa tumugeni wacu Aries yagiye mu migenzo, ari migenzo bari mu bantu bantu. Kona he? Katururi. Ah. Musore dure ngo yinugiye ukora ubukwe ni Vicky. Bushra. Wa musore rufite aga kantine. Ab kya der hai bhai? Daiji Priya aaye tab na. Twese dutegereje puri yangwa ze. Dule raja ko. Ni ugomba kuza rwose kuba yasinga musaza we. Eh. Mumuhamagare kumbe Puriya musaza wafite ubukwe umukobwa nakishima baramwanze ya tu yaha akeli kyu baithi hai andar chal Puriya kuchi uche wenyine imigenzo yatangiye ngwino chalo main chalti hu tugende musaza wanje umukobwa asige yirirwa arira ndeba baramwanze abyishimo kuchi ufite amarira mu maso hayo mutse kyu chupati hai kuchi uri kumisha लगता है तू अब तक मुझसे नाराज है ना इससे ना नुबड़ चांदा करी ये कैसे सोच इच्छा तुम उठे चिरसा कुछ मुसाज़ हो आंजे तो फिर इतनी हलचल है लोग हंस बोल रहे हैं खुशियां मना अब आनो नुबड़ इशिम ये बड़ी कुप्जी ना क्यों ये वो इच्छा यहाँ राहु शादी की कोई खुशी नहीं इससे ना कोई इशिम ये बुक का मुसाज़ हुआ हुई मुसाज़ हुई मैं यू ही अपने आप में गुम हो गई थी ना अरे चंद चुने नहीं देखो तो इच्छिरेजा लेकिन सचमुच अंदर से मैं बहुत खुश हूँ अरे कुंडी इशिम ये पे मैं भी नाचूंगी गाऊंगी जो कहेंगी कर बिना तुझे नंदिरी इम्बे घोड़ी जो शाक जो सेनारी भी मैं गनी बजा इशिम अब जो क्वीर रुत्सा उस मुखोब गराबाई अराबाई मुस्तुरी रामगांजे kubukwe bw'umuvandimwe we kwabwa sasa uko yakabyinnye cyane yagize gutya iserere iramufata yikubita hasi ibi ni ibiki kwabwa yarabyinnye afatwa n'iserere yikubita hasi bigenze bite mama warareba mwana wanjye bayiki afashwe n'iserere muntu utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu agasobanuye films.com no films ziri gusukira zose menya ko nawe ibintu utazabishobora na gahunda uragira koko ari kubyina bose kureba mama we yagize mu bwoba mama yicaye hano barikanga umukobwa afashwe n'iserere yikubita hasi mama we yagize mu bwoba yeah bashan ku munsi w'ubukwe mushikiwe yikubise hasi abaye iki ni wa mwana Puriya araho bahise baza bidatinze papa na musaza wa Puriya bahise baza kwa Rahulu mu rugo mwangu bitiye umwana mu gicuku Rahulu nawe arabyuka papa w'umukobwa Jean nimba baya iki muze yaje hano muze kureba abona Rahulu mu rugo iwe masaha y'ijoro kurikire filime witonde alo हेलो विकी मुराहु विकी आप लोग खड़े क्यों हैं बैठिए कुछ मुआगज़ मिल चली रात को तुम्हें बारे को कुफ़ांजर मुराय मसाज़ शुरू पुकीशे आती कुछ ऐसी है कि आना पड़ा चिवाज़ चेहरे नहीं चाहिए तुम्हें तूज़ चेचे बसो देखो मुकीर राहुरु पहले तो मैं तुमसे माफ फिर नाम भी दशा हुकुस सभी बाबाजी तक जो कुछ भी हुआ उम्बारे कुप गाबरी चुंगे चाबा ये आज चिए वो कुफ्स नहीं चाबा ये ये कोसर जो से नवा ना रखूं कोरे यूं बाबरी रे तो मुझे जो सजा देना चाहो कम ऑन विकी निम्बुशानो कुमाना विकी वो सब मैं कब ये जो सिनरब जीवा जुरी कुम गिरा बजाचेरा तबे का ये जो निबजी सरेर रा बड़प्पन है रूम न्याबो नुरकोसे अब हमारी ले वो अंजने वातवारी चुबा हिरु चाचु राश मत करना ना कोई जिंदगी जीने जो बजाचु बिहां बिहिबांग का मेरा अंकल आप आगो हुम्फा क्या ना उरा शाकु फुगिची समझ में नहीं आ रहा कैसे को सिंस नुबर जो नाबी फुगमो जबान नहीं खुल रही है सिंस को नाबी कुब गिरा Puriya abatebari aratwite nyagasani mama yumva wa musore menyera muteyinda ye yeah. Umuryango wacu se ko dutera inda tumaze kuzuza imyaka 40 nkaba narayuzuza apsa kusto hare hatme beta ntago ibintu byose biri mu biganza byawe akatu mahakar do to ho sakta hum sabki pura mutse wemeye umukobwa wacu basi mukabana wabo mutabaye dufashe agar aapka matlab shadi se hai तो मैं आपसे पहले कह चुका हूं कि मैं प्रिया से शादी नहीं कर सकता ना खूब गे को नाशिंजरंगो नुमुकोगा वांजे रे कुंजे जो बिनु मरी कुमगेरा सिंबिशाक लेकिन वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है बेटा अरे कत कोई तुम गाना हुआ हुए से शादी नहीं करोगे तो वांगा कुछ शिंजरंगो ना हुई उन्हम फरीबुसे को कोरीची लेकिन बर्बाद हो जाएगी उसमें आपके बराबर को आप गांजी रित से लाइक नहीं रहेगी
araza ko ameze nk'ubuzi isura y'imbega arabasebye cyane. Natwe turabura icyubahiro cy'inkababyeyi umwana wacu kuba yaratewe inda ntashakwe. Abantu bazaduca amazi ibaza ibintu bizatubaho, wanze gushyingiranwa n'umwana wacu wateye inda. Njyewe musore abitekerezaho. Nyakubahwa, urashaka gutabara icyubahiro cyawe, sibyo? Priya ki zindagi barbad na ho, uski shadi ho jaye. Jenom kuri chire filmi. Jaye. Urashaka gutabara icyubahiro cya Priya, sibyo? Barbad na ho. Ubuzima bwa Priya ntabwo buri buze kuba bwangiritse. Shadi ho jaye, taki bacche ko bapka naam mil sake. Warifuza ko umukobwa we Priya yashaka umugabo kugira ngo umwana we azituka azagire papa. To kike. Sibyo? Main Priya se shadi karne ke. Sawa niteguye gushyingiranwa n'umukobwa wanyu Priya. Nitu kya? Raul. Mami abishwe. Mama bino bintu wibyivanga mu ndakwiyami. Thank you Raul. Urakoze Raul. Thank you. Urakoze. Urakoze. Raul yemeye gushyingiranwa n'umukobwa wabo. Thank you tumwe mari lahajira. Urakoze gutabara icyubahiro cyanjye. Ni tayaro. Niteguye gushyingiranwa n'umukobwa wawe. Ariko kuri kondisi imwe. Iye kondisiyo. Rike dusre din baad main Priya ko talak de dunga. Nitu kasi ndagira ukurikire filime. Kasi shart. Iye kondisiyo dwa kugira ngo ushyingiranwe n'umwana wacu. Shadi ke dusre din baad main Priya ko talak de dunga. Nimara gukora ubukwe n'umukobwa wanyu nyuma y'umunsi umwe tuzahita duhana divorce. Ni ukugira ngo mbatabare babone ko nyine yakoze ubukwe, ubukwe bukirangira nzahita mpana divorce n'umukobwa wanyu. Nigarukire mu buzima bwanjye. Nitu kasi bate karyobe. Uravuka ibiki? Shadi gwe bachunga kele. Ubukwe ntago ari imikino y'abana ndabizi. Back down. Niyo mpamvu nanjye nirinze ubukwe. Ladki se shadi nahi karna chahta. Usibye na Priya nta n'undi mukobwa nshaka ko dushyingiranwa. Rero umudo wanjye ni wa mugabo utarashaka shaje. Mada kuki utamubwira umwana wawe? Nawe wareze umwana w'umuhungu. Divorce yakwangiza ubuzima bw'umukobwa wanjye. Nta nubwo wamenye abagabo umukobwa yaryamanye nabo wana, ntabwo tubizi nimba ari umwana wanjye gusa. Umva umubyeyi. Mama sinakubwiye ngo yikwivanga muri ibi bintu. Priya ndamuzi ntabwo ari umukobwa wiyandarika. Uwo mwana twite buriya ni uwanjye. Urabizi ko umwana ari uwawe. Nakubwiye kondisiyo yanjye yatuma nkora ubukwe ni ugukora ubukwe bugacya mu gitondo umukobwa duhana divorce. Nibwo buryo bwonyine nakora mu bukwe. Agar manzure to thik hai. Cyangwa nimba mubyanze iyo nda muyikuremo, mugende muyikuremo. Rawuru twumve. Rawuru bino wibikora. We, ntago mubyumvishe. Mutahe muve hano. Mute twagenda twese twangiritse. Ahubwo nitwe tugiye kwangirika simwe. Murashaka ubukungu bwacu buriya, niyo mpamvu mushaka udushyingira umukobwa wanyu. Icyo ntabwo twabyemera. Ntagaruko tumeze. Abantu nkamwe muciriritse turabazi. Birahagije mada, birahagije. Papa tugende. Ugende wana. Are tumhare man mein to laddu phoot rahe ho. Bora mwari mwatangiye no kurota. Isi intizam mein rehte ho ki kab tumhari kuwari betiya ma bane. Ah tumukobwa wanyu umukene nkamwe ni amahirwe abagize guterwa inda n'umuhungu w'umukire buriya mushaka kuturya imitungo. Dore ngo barabirukana. Ngo basore hanze puratapu. Barabirukana. Nyagasani. Umwana muzeye yakundaga cyane w'umukobwa. Dore mu rugo. N'ubukwe mu rugo bwapfuye. Umwana bamuteye inda ngo yakunze umuhungu yirirwa abwira abantu uriya muhungu ari seri ni ukuri inshuti Joseph ari seri, nta nubwo avuga amagambo menshi aba yitunze. Narasetse. Aji teri shadi hui aur tu kis jhamele mein phas gayi. Aap ye kaisi baatein kar rahi hain? Ravuga ibiki mabukwe? Kya main bhi ab is ghar ka hissa nahi? Erega nanjye sinjye sindi wo muryango wanyu. Uyu ni umukwe, ni umukazana wabo wari washyingiranwe na Vicky. Umukobwa yari yanategereje igisubizo bagiye kumubwira ati waneye inda dushyingiranwe. Bino bintu ariko n'ubundi ntabwo ari byo. Ntabwo abantu bagomba gukora ubukwe ngo ni uko umwe yateye undi inda. Biriya bintu ngo ni bibi, nibyo bituma ingo zitaramba. Ushakana kuko mukundana. Kabir, tum dono apne kamre mein jao. Jao biti. Mujye mu nzu. Nina, zara tum bhi apne kamre mein aaram karo. Nina, nawe ujye mu nzu ujye kuruhuka. Nina araguma hano. Uwakya. Tubwire byagenze gute. Mama winabibaza. Ibeze utihuye amari. Kagezuna kwatutswe cyane badututse. Tumva natwara imbunda nkagenda nkabarasa bose mama. Ibaze badusuzuguye. Ese amakosa nimba ari uriya mukobwa wacu twe twakoze iki? Cya twakora iki? Muzehe. Kubikuza ukanda hari amount ugashyiramo amafaranga ushaka kubikuza, urabona. Kandi reka dushyiremo 14,000.
maybe 179 ndetse ukanda withdraw urabona bakuraho gatanu ku ijana ya withdraw charge urabona 12.40 ako kanya bahita bashyira kuri momo yawe bakiye kuri murabibona you have received 12.40 from Flutterweb Rwanda Limited byaramurenze uyu musaza yakundaga umukobwa we cyane yaramutetesheje amubwira turamuhungu irirwa mu bari abahungu mwirirwa munaba nta gahunda baragira ariko usanga abakobwa benshi bari muri iyi myaka ari bo bahungu bikundira kuriya sekagura na byeri gushaharagura mbega ninja abikirasta kari kuru hari uburyo bumwe bintu byo kubikemura niyo magambo muzeye yavuze ati uburyo busigaye ni bumwe bwo kubikemura umukobwa yaje hano aza kureba imana yabo aza kuyisaba mana wamfashije koko ni ikibazo kiba kiguye ku mukobwa nawe uri kureba iyi filime cyakubaho cyacyana kubayo ntabirenze mukobwa yaje hano areba imana zabo bagira imana nyinshi abahinde areba imana ya mbere imana wanabaye koko iyo ni imana ya mbere turamarira turamarira umukobwa yaje kurira mama mama yumvishe uvuga ngo mama kumbe yarebye akagirwamana k'abana yabonye akagirwamana k'abana ubanza kakiri gato nizo mana bo bisengera yaje kureba kano kagirwamana mama aza kureba umukobwa we umukobwa waratwite ni mami umwana wanjye me boshe nahi karwaungi ntago nakuramo inda urafuka ibiki wa mwana we mari pasko cyara hehe ayandi bahitamo dufite ugomba gukuramo inda igisebo kitazajya ku muryango wacu hari ababyeyi benshi bajya bakora ibi bintu njya mbabona nuko wenda ntabavuga abamama benshi abapapa bakuriramo abakobwa babo inda kugira ngo badaseba oye mama mwimpatiriza njye nahisemo inda ndayibyara uyibyarira mu rugo rwa ndere muze ko urahindukira iyi nda ndayibyara ndabizi ndabizi muzamusebye nyine nzambashyizeho igisebo njye ngiye kuva muri iyi nzu mve no muri uyu mujyi ariko sindi bukuremo inda wa mwere guhera umunsi ugiye kujya ukora ibyo mvuze kuko tumaze kubona ko utazi kwifatira umwanzuro muzima iyo nda turayikuramo papa ntabwo nkiri umwana ubu nangiye kumva uko bimera kwitwa mama umwana arashaka kubyara iyi nda uyu mwana ngiye yenda sinyikuramo ndayibyara uyu mwana nzamurihira amashuri ubwanjye murere nzakora cyane umwana wanjye abeho ndetse byose nzabyimenyera nangiye maze gukura niba ngombwa kumangana n'isi n'isi nzahura nayo ये तुम्हारा आखिरी फैसला है तो ठीक है ये जचान मेरा आखिरी फैसला भी सुन लो ये रूम फुम्गान सुरुवांज तुम अभी इसी वक्त इस मरीका नो कान्या उजिए गुस्सो का मरी इंसु वो या पापा बोलेगा चलो ना जिन्दु जिरी चफुगा करा सो कानो सो का और अपना सारा सामान भी लेकर जाओ जाना नहीं भी नुपचावी muzehe turenga rirukana umukobwa turenga rirukana umukobwa we soka hano soka hano papa soka hano papa chati ho na papa tu tumhari ladai yahan se shuru hoti nimba ushaka guhangana n'isi tangirira hano katurori mwese mujye mu nzu mujye mu nzu mujye mu nzu turi ngo barabirukana umukobwa papa aramwirukanye
umukobwa ati sinakuramo inda zemera guhangana n'isi ndera umwana wanjye mugaburire muze ati koko nimba noneho wumva maze kubyimba ahangana n'ibibazo by'isi tangira uyu munsi dore ngarirukana umukobwa we ibintu bitari byiza wabona ari ababyeyi bari kureba iyi filime mwana bikoze ati soka hano nyine ubwo nawe wabyimbye wakuze genda wipevera umwana we dore mu ijoro ngarahura n'abarara waturebye si cyuki dore umukobwa mu ijoro kumwirukana ibintu bitari byiza nk'umubyeyi kwirukana umwana mu ijoro dore ngarahura n'ababarara bo mu ijoro babarara babaze n'urumogi dore ngo barirukanka n'umukobwa nawe ndebera icyemezo cy'umubyeyi yafashe yirukanye umukobwa mu masaha y'ijoro dore umukobwa ngo isi iratangira kumubona dore isi ngo iratangira kumubona umukobwa wari waratese yaje kwisha hano umukobwa wari warateteshejwe na papa wamukunda cyane we yihisha hano we dore isi ngo iratangira kumubona bimeze bite mukobwa tujya kurya iriya yeyeye aturori umukobwa yaje kwihisha hano we mukobwa agiye mu mushake turano yaje kwihisha mukobwa papa waramwirukanye n'injoro aratwite imvura iri kugwa sinzi umukobwa yicaye hano ntabwo ameze neza hano hari uwaje kwiyahuza amayoga kuki wankoreye bino puriya kumbe ni wa musore ajayi wakundaga puriya puriya kamwanga buriya abakobwa bakunze kwanga umusore ufite imico myiza ugasanga bayobeye kubarara bakajya bicuza dore wa musore wamukundaga witwaga jayi asigaye yirirwa yiyahuza inzoga ati umukobwa yaranyanze asigaye mwanga uriya mukobwa ibaze ajayi yabaye umusinzi uyu musore ni umwana mwiza yakuranye na puriya famiye ziramuzi ariko puriya yaramwanze uwo yakunze ni bandi barakwereka hano mu gitondo dore imvura ibintu yakoze yabasenyeye n'iza mvura zimaze iminsi furaya yaraye ibasenye uyu musaza turamuzi uyu ni wa musaza dutangira filime yugeze guha umukobwa rifuti ni muzehe sasa uri kureba kumbe kureba muzehe arebye hano yabonye wa mukobwa rusita muri asipuriya uriya ni wa mukobwa bigeze guha rifuti wa mukobwa atumye imodoka yacu ica mu mazi umusaza reka karari ka gakobwa katorore baje kumva umukobwa ukuntu ameze tumujyane mu gitanda ajye kuryama umukobwa dore ngo baramwakira abandi bantu iwabo bamwirukanye yakiriwe n'abandi kuriya ntugire ikibazo mwana wa ntugire ikibazo twahamagaye umuganga तेरा घर किधर है उत्तू ये है आप फिकर करते होंगे ना जवान छोकरी रात को इधर उधर भटक अरे ना बेटा ना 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 आखिर अरे छे मैंने आपसे मुखब गया था ये कुरीरा पर नहीं आ सकती है क्या सुना है आपने किसे सुना प्रिया को घर से निकाल दिया या नहीं निकाला ऐसा को मुझे मुकमे से गुआ मगरा प्रिया प्रिया ना गच्चा मुरी इंजु मुकमे से कुमा मगरा बात कर लीजिए मुफ्कने ना मुआ आंजु परेशान मत कीजिए mwikomeza kudutesha umutwe muze asigaye yitaba telefone y'abantu bakomeje guhamagara mu rugo we bashaka puriya yaramwirukanye umusaza bano barabyumva ko mutarya ibya mu gitondo wari ibya mu gitondo kabiri muze yirukanye umwana abasaza be basigaye barananiwe kurya bareba intebe ya mushiki wabo baramwirukanye bose bamukundaga bakabura peti iyo telefone muyireka isoni ntagire umuntu yitaba mukecuru avuye agiye kuyitaba singubwe ngo ntiwitabe iyo telefone wabona ari puriya uhamagaye mwibagirwe puriya kuri twe yarapfuye umva mama ati kuri twe puriya yarapfuye niko muze yavuga muri iyi nzu nta muntu uzongera kuvuga umukobwa puriya mu mwibagirwe gusa muze nawe yareba intebe ya puriya iriya ntebe ya puriya ituna yisohora ndakubwiye ngo iyo ntebe ya puriya yisohore ntago mbikora baranze kabiri sorry ntebe ya puriya
Eh, college jara hu. Njye ngiye ku ishuri papa ndakwiyemye. Mbabarire cyane. Ukecurarira. Ko dutare tawe kose. Reka mbyikorere. Asohokana intebe y'umukobwa we. Kugera no telefone irasona. Ya koi priya byane hiratira. Nta muntu witwa Priya ukiba muri iyi nzu. Muzehe, yirukanye umukobwa ngo nuko bamuteye inda. Umwana yanze kuyikuramo. Hello? Hello? Kon Shalini? Shalini, wo ni wowe? Ha ha, tumne theek suna hai. Yego ni kukuri. He yahan. Ha ha, ladki pregnant hai. Eh, ngo umukobwa yaratwite. Chahti hai. Inda yashakaga kuyigereka kuri ra wuru wanje, ariko nabirukanye. Bhai suno. Umva. Tum bhi khayal rakhna. Tumhara beta bhi jawan hai. Ikiruta witeho nawe ufite umwana w'umuhungu muto wabona rero bazagerageza kuba bamugereka inda umva abakecuru bari hano umwana wawe nawe batazamugereka inda ubundi guhamagara abagore bose tuziranye bafite abana b'abahungu b'abakire k'abakobwa babagurukiye bari gushaka kubagereka amada azayikuremo wana okay bye umva mama warawuru n'umubyeyi mubi shobnaji us ladki ko kam mat samjhiye badi himmat wali ladki hai wo kumbe tugaruke hano wo to bacha paida kare wa mukobwa nginda yanze kuyikuramo arashaka kuyibyara uravuga ibiki tikere yu niko kuri shobuna sab jamti hu je byose ndabizi ndabyumva yarikanga sadi api mere bete ka mujinga na gashaka kumanika amako ngafe ku muhungu wanje ijanti ariko ntaga nzi yanze gukuramo iyo nda angla gaungi ubuzima bwe ngiye kubugira bubi hermet wo mukobwa nze gukuramo inda y'umuhungu wanje arashaka kungereka ibibaso turumuhunga hantari Naye nk'umuntu wihakanye ndarabyumva ari hano. Ajay, beta chal, bahut der ho gayi. Ajay, tujye twakererewe. Kumbe uyu na Ajay ntaga ari dawuru. Ajay nawe yarababa yakunda guriya muso, uriya mukobwa Priya. Tugende. Ya. Kyu? Kya hua? Byagenze gute? Ma. तुम अकेले चल मामा वो एक उम्मीदा मेरा मन नहीं कर रहा है जाने को जेन आगुना जेंट देख बेटा यामगा नवाजी तभी इजी और इसकी वजह भी जानती हूँ निमाम वंदा इजी लेकिन अपनी जिम्मेदारी तो निभानी पड़ेगी आरे कुफ्तिंग चिंगानो जावे मैं चाहता माँ मैं जुरा दिखावा नहीं कर सकता मान आगुना कुमेजा कोई जिरंगाई भी नहीं हरी दहारी अजय तू प्रिया से नाराज है तभी जोरा वो एक मेरा प्रिया विक्रम और नीना ने क्या किया है अगर को ना गुआरेंगे बरिया शिन पे नहीं जाएगा तो उन्हें बुरा नहीं लगेगा वो तेरे कितने अच्छे दोस्त हैं पर ना नहीं छुट्टी नहीं जाचू कतरोरी सब ठीक हो जाएगा रे ना ना ये तो गेंदी बिनु जोश बिजुन चले मेरे सवा दो बाते गुई बिरोरी बस गे बाते गुरी बिरोरी युवा वो अपुरिया बकबुरा बानु बाबीजी तबीरा usanga nyine imiryango yose ivuga ati mbega famiye ya Sebye kuburyo nyine usanga nibirori byabo nta muntu kibyitabira batakina basuhuza bishitukare ama do basigaye bategura ibirori bakabyirebera nta muntu wabyitabira avuga ati iriya miryango abana babo baterwa amada mbega ababyeyi batazi kurera ugasanga abahinde bishyizemo iyo mico mibi please ako naga ari mico mibi nako nari mvuze nabi nari mbaye nka babantu batiza igihugu muco wacu ikindi wacu buranyine ni umuco wabo mwiza kuri bo eh sura do sara khana phek bino biryo byose mubimene mubijugunye do jokarna hekaro mubikoresha ibyo mushaka mubihe ba wamfunguriye nta wundi muntu uri buze hano nta mpamvu yo gutegereza shisab Mr. Baxi na hato bati na ugume hano nimbubishaka to khana khayi urje nimbubishaka me maaf kijiyega utubabarire turagiye abo nabo nabamushingiye umukobwa wabo Bertab jo kuch bhi hua mujhe us nyako natwe turi cyuze byabaye afsos uri cyuza afsos karne se turi cyuza se biraza kumara iki akto kati chuki hai natwe mwara dusebeje ne hamara boycott kar ko minute ya cyose yaratwanze apki wajah se ibyo se byabaye kubera we twarabashingiye apki beti ase iyo menye ibyo umukobwa wanyu ko ari ibandi ntago nari kubashingira nina umukobwa wanje esa lagra jaise ndikumva ari nkaho mene apni bachi ko gandi nali me ari nkaho umukobwa wanje namunaze muri borodire imwe cami imyanda kumubashingira matkaye papa wifuke iyo magambo biragare uyu ni umuryango wanje ubunashingiwemo yagasani meri pesa te ukuvuga ngo hano mu buhindi umukobwa bamuteye inda urabyimenyera mwana wanje newe ishema nawe kabne wabibonye
संस्कार दिए हैं हमने wabonye uburyo twarezemo abakobwa bacu neza uwanyu kuki mutamburize gutya umwana wanyu umumurera neza iyo murera umwana wanyu neza ntabwo ibi byose byari kuba bibabayeho abana bato namwe mwumvireho mugende ugasanga mwagiye gukora amahano nkariya ari giye mu muri kubabaza imiryango yanyu muze yatashya babaye ikarne urugo rwacu nagurukira umuryango gandi nali barwisi cyobo shacha amafuta igicoma iminyanda kukuci nahi sikaya ngabana banje nacyo nabigishije nago nabarize ngabana banje ntaburire nabahaye ntago barizwe neza niko batangiye kunserereza muze yarababaye badaine ku mukobwa wanje nacyo namwigishije abantu bakomeje kumvuga nabi katorori mama ha basu bari ba bethe nawe reka nguri mama wicaye ahuri kurira tumi cyari priya parki abitre yogi wene ibyo uri gutekereza priya wacu bazi byari gucamo cyari geneki izaba kwe kumukirira imbabazi ibi niyo wabyiteye nyuma y'uyu munsi kureba bona ya ntebe ya priya bayigaruye mu nzu gigigigigyo ikusi hakona ninde wagaruye ino ntebe mu nzu na pushta ikusi ba ninde wagaruye ino ntebe mu nzu baraceceka ni wowe tumlai jambo tumlai ni wowe kusi tumwe dubara raki ni wagaruye ya ntebe sehe amaze gutuma utwe tangira gukubita n'abana b'abasore papa papa abuje gitamana cyaje mara ungubita ukushaka lekin priya didi go ariko basu garure mushiki wacu priya mu rugo atke bade is ghar mein priya na gasongera gukandagira muri uru rugo iyi ntebe yereka banzina nayijugunye hanze katorori muze aza gusohora intebe azaje kujugunya intebe priya mukobwa n'ubwo azagaruka no muze ntibara yivunagura katorori uriya mukobwa simukeneye hano priya yarapfuye kuri twe zehe priya basaze basigaye baryama bakabura ibitotsi babuze mushiki wabo bari kwibaza ati umwana mutonya nibwo yari akirangiza segonderi ibona ari hehe basaza wabo mukuru yabitekerejeho yaranashatse kandi mu bahinde nyine ushakira iwanyu umukobwa umuzani wanyu akaba ari haba mukabana na mama yabuze ibitotsi basaze babura ibitotsi bose mu nzu babuze ibitotsi baribaza puri ari hehe baje bicara muri saro barebe amavideo bifashe na mushiki wabo barababaye uje maaf kar do mumbabarire muzene we yarababaye mumbabarire yakoze ikosa kwirukana umukobwa we ndiri kugara reka tujye kugarura mushiki wanyu cyaruka tugende muri iryo joro muze yabonye ko nawe yibeshye kwirukana umwana kumbe dore umukobwa ari hano baramwirukanye mukobwa muri iryo joro yarabyutse afata inzira arerekera basaza bari mu nzira bari kumuhiga umva narebye ahantu hose kumbe dore yambwa ngo iriruka aka ni akabwa kabo baragakurikira barahamagara bobi bakurikiye imbwa muze kugera hano ati igice cy'umutima wanjye ntabwo kizigira kigenda babonye ko bibeshye ubwo bamwirukanaga bagarutse kureba umukobwa wabo umukobwa barakwereka yagarutse no ku ishuri mukobwa yagarutse no ku ishuri kugera ku ishuri abana baramuserereza bakamushyira no ku kibaho tugaruke hakunino umva bariya uriya mukobwa yarengereye njye nungwe n'uriya muryango we bongeye bakamuzana mu rugo gabane nabo bari gufasha umukobwa wabo gukomeza kwamamaza ko atwite
ari no kujya kwiga muri kaminuza tera gunti pirti hai jaise ye shahar uske baap ka erega basenguruka ngo papa ariwe nyiri umugi kanda twite kya asar padega iska hamare sam sasa mama wateye inda yaje kwihanangiriza iyo par kya aane wali peedhiyon ko hum yahi siddhant aur adarsh esa no kutujye kwigisha abana bacu amahane n'ibyo bagomba kugenderaho bino nagari byo rwose Sir, aap log chup kyun baithe? Kuchh mwese mucecetse yaje mu nama ifata ibyemezo mu kigo cya kaminuza. Mugira icyo mukora. Nta mukobwa. Kya baat hai? Mr. Chibir. Aap bilkul mucecetse. Rishtedari ko bhul jaiye Chibir sahab. Yahan sawal usoolon ka hai. Umva. Chibir. Ek taraf sirf ek parivar hai. Uriya no umuryango umuhanganye na societe yose. Barashaka kwirukana umukobwa muri kaminuza. Jo kiya hai wo galat hai ya nahi? Ha ya na me jawab dijiye. Ha. Yego. गलत है rwose bari beshye bakoze ibintu bitari byo byiza to is par ham foreign action lena ubu rero tugiye kwita tugira icyo dukora principal sahab uyu ni mama wateye inda aapke college ka annual day function ejo ni umunsi ngaruka mwaka wiriya kaminuza shuruat ham fahi se kar ubwo tuzaronchinga campaign yacu kumugaragaro ejo ku ishuri hari ikirori turi ibirori bihari ku ishuri sometimes we have to can do again yet bari yano ku ishuri mukobwa yaje asigaye yinjira bose bagaceceka eh dori nda bamuteye we siko karakaraya se umva amagambo amuvugiraho Simran Anju kidot Simran Anju ari ntago mbizi ndakuyamye batazagira ngo nange nterwa madandi nkawe none usanga nk'umuntu uri guserereza uyu mukobwa ngo baguteye inda usanga wamaze gukuramo inda nka 50 ariko we kuko itaragaragara ugasanga nyina arahara navuga mu bantu ariko ku mutima waba afite icyaha Anju Anju aje kureba Anju tie bitanju Anju cyano cyano cyo ndiri hasa cyo meze bitereka dutangira imyitozo free start barakinga Oya fayo arakomanga dore yancutiye magaranje bite puria mene dekha hai tum anju ufite cyose umaze iminsi umpunga nti tukivugana abazdi ndaguhamagara nti witaba priya si koi baat nahi hai puria nagaru ko bimeze banihuta tugiye mu myiteguro ya nyuma y'uyu munsi mende rak dekho naje nasangariba oya cyangwa se twe kudide uzabirebera kuri stage ni mugoroba jhut bilkul jhut पहले आपने कहा कि वो अपने मामा के यहां मेरे नाम पे रो रोम के ngo puria sasa ndagira ngo kurikira filme ku kigo habaye umunsi nyine wo gusoza umwaka no umunsi ngaruka mwaka kwishuri haba habaye ibirori sasa kwishuri bagiye bakina theatre bashyiramo izina rya puria atwambiye ari kito pata chala wo waha wari wambiye ngo puria yagiye gusura okere ariko nagaro yagiye gusura numwe wateye puria ndarahari reka isari juda none wongi urambisha sibyo sahab inspector theek hai hum aapse bhala jhoot ke puria amezeneza n'icyatuma tukubesha theek hai maan liya none puria ari hehe Eika bari gukinamo puria theatre imbere y'ikigo cyose Uje to lagta hai ki priya ke sath koi tragedy hui Priya shora kwa hui ni kibazo Kariye ba chupa rahe Bakaba bari kubihisha Nge beti aisa kuch bhi nahi hua Nta bintu nk'ibyo byawe buretse gato bari gukina theatre ariko bagaruramo ubuzima bwa wa mukobwa puria watwite Tumhe kyun lagta hai ki priya ke sath koi tragedy hui thi Aisa kya hua tha uske sath Aisa puria byagenze gute ku buryo umva ko yahemukiwe pregnant puria bari baramuteye inda turi puria ngo baramusebya mu kigo yazanye n'ababyeyi be bonena yaragiye kuba mama ji usine muje isari je puria yambwiye buri kimwe ko bamuteye inda waniye kya hora ibiki biri kujya mbere paridi batamuteye inda na mugabagira batarakoze ubuko yewe umva abaturanye ni theatre bari gukina ikiruta yari gupfa kugira ngo bamutere inda buri asigisebo yazanye waloko kya mudigati niko tumukobwa nkongo we yaza kure akaguma muri iyi si azi ko bamuteye inda ibaza amagambo Ni ibintu bateguye kugira ngo basebye puria bari kumukina mo theatre bavuga ati kiruti yapfa se akava mu bana wo kugira ngo bamutere inda ntabuko yakoze ibaza ukuntu puria bari kumusebya imbere y'ikigo cy'amashuri urabizi tugende mama yicara tugiye kureba uno mukino mpakurangiye ate kiu nahi Mr. Shukla akhir uski Mr. Shukla ari hehe nabandi uski lash kya hogi inspector sahab ndakubwira umukobwa wacu aracyari muzima o zinda hai zinda nimba ari muzima ari hehe वो यही है इंस्पेक्टर uyu mugore avuze ukuri muri iyi nzu yacu munsi y'uru rusenge niyo twafungiye umukobwa wacu kugira ngo duhishe icyaha yakoze cyo guterwa inda mvu ukuntu bari gusebya puria mu kigo cy'amashuri iki cyose ni igitekerezo cyazanwe na wa mugore mama wa Rawuru Savitri zana puria hano umwana wacu dusigaye twirirwa twana muhisha munzu kubera icyaha yakoze bakamutera inda mama arababara umuryango we bari kukiniraho theatre bawusebya yeah katorore
barakwereka Puriya dore ingaravu yaratwite ni ukumusebya bano barabireba ari Jay yarababaye ibuka akunda Puriya dore ingaravu yo ababyeyi banze guterana umwana wabo barafatanya प्रिया प्रिया ये क्या हाल बना लिया है तुमने प्रिया विकोजी बीच बताया क्यों नहीं कुछ तो आम की ही रो मत फंदना वीरिला फंदना हो जाएगा ये बिनु क्यों सभी जामिरा सबरी कुमुचिना मोतियात्री और मोतेज़ा बानु प्रिया तू कहीं किधर है पुरुष मब कहीं बगार अंजलि से प्रिया पर मैं इसी लायो प्रिया कब का चिंता भी जरूर कुनाज बिनु बिजो नरी हुई ही है मैंने ना कोजी चाहा चिबी चाने उम्फ पुरी कुनु बड़ी कुमुसेबिजा ताये न्यूमाई बिजो ना कोजे कि अब मच्छी जीने का ना अगों फितुरे इंगांजिरा बगो कुबा हो उम्फ पुरी अंगो बारा मुसेबिजा बकम उम्फिशा की चाहा या कोजे क्यों कुबा यार ते हुई कहीं मुझे खाने लायक नहीं चाहिए अब जय बांजे ना वो नरबस सेविशे बड़ी गुस्से भी जा पुरी यानो मुड़ जाएंगे वे समाज के बनाए सारे नांजी शब्द तेज कर जो सर जा सोसाइटी इसलिए न्यू मांफो अब मेरे सामने उबुने बिको हम फिटिंग सिरिम गए उन्हें योकुफा मुरी ये भी फिटिंग सिरिम गए मुकोबगा कुरायुबरोज़ मामा पापा हो सके तो मुझे माफ करना मुंबावरी रेनिंग बाबू बिशोबोई मुकोबगा मुबरोसरी यहूरा बेगनी थियेटर यातेगुए ना मुमारा उरु कुचिरंगो बेगरा गजे कुई मुकोबगा रिब्जोया कगोम्जी कुकुरा नोया कगोम्जी कुई यहूरा दुरिंगरा मुबरोसी बेगनी वकुबगरा मुकोबगा ते इंदा तिनाय वारे मुचिया बानु वस्सेबेश बानु बो सेनावी यहूरी ureba ukuntu basebeje Puriya bamwereka icyaha yakoze kitababarirwa kwiye gupfa kuba yaratwite nawe ndebere nawe ndebere dore theatre bakenye kuri Puriya bamusebya bagaragaza ko yakagombye kwiyahura agapfa kava mu bantu wateye inda na warabibona dore ari hano wateye inda yarabibonye ibi byose byakozwe na mama warawuru patron Savitri wirira Savitri wirira हमारे भाग्य में यही लिखा था। चिनी जो चरिचे जो चाचू। बन सकता है। ना गुट को आयें दुरी बिगुंबा को तुबा हो। शायद यही उसका प्रायश्चित था। कोबगरी यहूँ नित्यात्री वाली गुच्छी निम्बेरे ही चिगो। अफ़ान्दा फ़ेर ना उरी गुच्छी नित्यात्री। ऐसी दुखद घटनाएं मैंने कितनी बार। अबो इन्हें महानुरुगो कितनी लड़कियों ने इसी तरह जहर खा लिया अब अकोब का मेंशन है जेम्बे वो नबंगो बुरोजी कितनों ने अपने आप को जला लिया अब आंधी बकोब का वकीत कुई का कितनों ने अपने गले में रस्सी का अब आंधी बकोब का वकीम ने कम मुगोजी बगप्फा अंधेरी मगर जब भी कोई समाज के नियम तोड़ता है आरी कितने क्यों मुनुयांजी जितने जकुर्जासो bakoma mashimbega nukuvuga ati umuntu nkuriya wasamye inda nashaka ajye yiyahura apfe ibaza ariko theatre iri hano niyo kubwira Puriya ati nawe wakwiyahuye ukava mu bantu no gusebya umuryango we bose babereka ko nyagasani Puriya yarahagurutse nyakubahwa nyakubahwa Puriya yarahagurutse stage pe jaki kuch kehna hari cyo nshaka kuvuga kuri stage wetaha we waranatwite taha Puriya baramuziminya kya muje ijazet milegi please ese mwamuruhusha ngaho genda uvuge umukobwa yahise asaba ijambo abonye ukuntu bamusebeje wanda yawe mbega inda baguteye ese ubundi ubwuzi se w'umwana cyabaye guteye wasinze umva amagambo dore n'abakobwa bagenzi be ngo baramuvugiraho kandi bari abakobwa kenshi usanga bavuga genza abakobwa amaze gukuramo amada nka 50 ariko ubwo wabona nabo bari muri aba bari kuvuga we muceceke ureka avuge बात तो करने दीजिए उसे। बड़े कचरी चट्टू गिरो ना जी। अजय ने मुनुब्जी बुरबाशा कुम्बा हाफी। भी जो आपने नाटक देखा? उन्हें मुखबिर पुरिया मुफ़ुसे मुरी थियेटरे। वो मैं ही हूँ। हाँ उन्हें मुगाशा को गरगा सुसी बिजी। नाटक बहुत अच्छा था। मुगाचिरिये ने जपे। गया है। देखते मुगाना दिते स्क्रिप्ट नेजा। बहुत अच्छी की। देखते मुगाना अब्जेक्टिंग नेजा मुगा परफॉर्मिंग नेजा। के अंदर की समस्या को एक गलत नजरिए से। हरी किचिबसो। मुगायो बेशबीनो। मैं इस नाटक से ये मैं फिर नो बिनु चेन अब्जे मेरा तू कौन थी बोले वाली बीच में उबो दिंगा उन फुगा गुत्ता मुबानु जुस्सी बा फबानु पे इसके अंत से
ibi nabo birangiriye niho nemeranya na byiriya theater irangiriye lucky atmahatya kar liye biriya theater yangirangiye umukobwa bateye inda yiyishe kyuki usko lagta hai usne bhayanak pa kubera ko umukobwa yatekerezaga ko yakoze icyaha gihambaye kuba baramuteye inda ariko umukobwa nta cyaha yakoze nje nanjye nta cyaha nakoze kuba ntwite icyaha nakoze nuko nakunze umuntu saki dil se pyar kiya nakunze umuntu mukunda n'umutima wanjye wose likina mutse galti ariko yego ndabyemera none hari irindi kosa nakoze gukunda nago bivuze gusambana bot bari galti nakoze irindi kosa rihambaye nanone Niyo kiline ariko naga rinje nkenyine wakoze iryo kosa harundi muntu twafatanije iryo kosa lekin usne jab zimmedari ariko umuntu twakoranye iryo kosa cyangwa se twasambanye iyo yirengagije cyangwa akanga kwemera inchingano ze tume cyakati nari gukora iki nari kujya he nati ese nari guhitamo ihinzira cyupriane is natik me apnaya ese nari gukora ibyo yupuriya mbonye mu nkuru mwakinagano yakoze nange nkiyahura mira biman kiya kime zair kishishu nubwo nange nashakaga kwiyahura ngo mpfe pasi ka phanda lagalu nange nari kwimanika cyangwa je no muhanda wa gari ya moshi kangonga kubera ko bari bane yinda nesa kuch nahi kiya ariko ibyo byose sinabikoze cyaye muje kulta kahe gandi gandi galiyan de mushobora kuntu ka mukanyi tingegera mehudo ariko nyuma y'ibyo byose nange ndi mama ndu umubyeyi agar meri shadi hui hoti mantro aur phere pade jate तो आप लोग मेरी कितनी इज्जत करते iyo nza kuba narakoze ubukwe nka gukora ya migenzo yanyu yose buno mwari kuba munyubaha munyitayeho kubera ntwite ndihandite mira sibyo beti esa mat kar ariko ibyo mwibikora nuksan pahunchega ntagari byiza ku mwana kar bachi ko fayda pahunche kora bino nibyo byiza ku mwana dunya ka sabse mwari kuba mumbwira ngo kuba umubyeyi niwe mugisha wa mbere ku isi iyo nza kuba narakoze ubukwe mumbwira ngo umwana ni impano y'Imana pere nahi pade ariko kuko nakoze imigenzo yanyu y'ubukwe batanje shampan gaya byahise biba nk'umufumo kuba naratwite dal gaya hot samaj ne pere sa aho bigira naho society kubwira atamahita amahari namwe gusa kiya majburi me apna kubakobwa nkanje rero badafite kirengera badafite cyabafasha apna bacha girado udusaba gukura minda sibyo apne jism se nikal pheko ndetse ngakuramo igice cyanjye nkagikura mu nda yanjye arike ibyo cyisome sinika bimeze ngo kwikura igice cy'umubiri wawe udashaka gukura minda yaniki sobanuye ko xari vidant aur mere bacche mein koi fark nahi na umwana wanjye atandukanye n'igice cy'umubiri wanjye kindi naba ntashaka ngo kuvuga ngo wikuye hakabuko iyo kuye minda nawe umeze nka wiciye nka kaguru kuko utagashaka kandi ari igice cyawe kya yipab nahi he ese nkuye miyo ndabyo nako byakwitwa icyaha nibyababaza मैं घंटों सोचती रही तभी अचानक आवाज सुनाई दी nabitekereje cyane ubwo numvaga ijwi bimamagara ngo mama wamuteye ndarikanga tudo deka naratunguye ndebira ahantu hose nta muntu numwe nabonye kibugara ijwi ryaramamagaye ubwo nari ngiye gukura minda iri andar se birambira ngo mama ndi mu nda yawe urantwite kahema ndetse namaze no kuvuka ehu ndetse yarambwiye ati ubundi mu nda yawe ndi kugendamo abise esto ni ako mesus kara ndetse ubu natangiye kumva isi ni ku mwana nari ntwite yambwiye tiri yanko se bahut si burayan hai bahut si tu harakabaro hari n'ikibi kidukikije ndetse bibiri impande zose iyi dunia sundar hai ariko nanone isi ni nziza like ntina cha ndetse isi rwose ikwiye gutubwa mu nange ndifuza kwibamo uwo mwana yarambwiye ngo nange ndifuza kuza muri iyo si mama Mama nanjye ndifuza kuzavuka ngakina nkishima ngaseka. Tumbira este. Uwo mwana nari ntwite numvisha ijwi rye rimbwira ngo nunyicuraza kumunsubije inyuma. Numvisha umwana nari ntwite mu nda mbwira ngo winyica winyica. Buriya niyo mpamvu akubwira ati umukobwa wakuyemo inda ntago abakitwa umukobwa bamwita mama nyakwigendera. Iri ijwi ry'umwana warundi mu nda ngiye gukuramo inda ryarambwiye ngo mama winyica. Ba mama nyakwigendera mwese ndabasuhuje. No naro gusanga muri ari mama nyakwigendera umwe ni ba mama nyakwigendera nka 20 ibaza abo bantu nzajya mvunira mu mavi n'undi yo mico ni mibi yese gakondo yanjye kari mwijo nzajya nzibwiza kuri zininje kimenye nimara kumva ijwi ry'umwana warundi munda mbwira ati winyica nibwo nahisemo mfata icyemezo cyo kubyara inda ndavuga n'uyu mwana reka mubyara wo kugira ngo nkure minda nk'ikimenyetso cy'umugisha w'Imana umwana namuzanye muri iyi si nuzuza ibyifuzo by'umwana ndetse nzuzuza n'inshingano umubyeyi wese akorera umwana we ntago nzamukuramo
अब आप लोग ही मुझे बताइए नो नो निमुमकीरे क्या मैं गलत ऐसे ना कोसी कोसा कुबा ना रखूँ मींदा kuba naremeye kurera uyu mwana nkamuzana muri iyi si nziza namwe mubamo ese mwubundi muri kureba iyo babakuramo umve tsuhuje inshuti Joseph uwamutenda niwe wambere wahagurutsa mukomera mashyi uwamutenda niwe wambere wahagurutsa kuma mashyi umukobwa yakoze igikorwa cy'ubutwari ndetse yatinyutse no kuvugira mu ruhame aravuga ati ngiye nanze kuba umwicanyi wica abana mwite mpitamo kuzana umwana muri iyi si rega ushobora no gukuramo iyi ndejo ugapfa ubwo se waba usize iki ako nimba warabikoze nta kibazo imana ibabarira ibyaha byose nawe yarakubabariye nimba warakuyemo nimba ari n'uwayikuyemo n'injoro nawe ntiyabura ntaribi wari wakinnye tiyatere amuvuga nabi kandi ni inshuti ye magara Anju nawe yamusabye imbabazi umukobwa ku ishuri babonye ko ari umukobwa w'intwari baza kumubwira ati tubabarira ubwo wanakoze neza cyane wakoze neza puriya kureba hano bamuguriye n'akantu azaryamisha mu mwana bivuze ngo yaberetse ko bari baribeshye abanyeshuri bose nabo babonye ko bari barakosheje kumuha akato ngo nuka twite cyane ko abenshi muri bo bigana kaminuza uzamada bakuye kaminuza ariko yo mu Buhinde mu Rwanda rega turi abana biza misenseke gaturare dore cya kigoryi cyamuteye inda sasara nicyo batangira bakabona noneho nk'umugabo umbwa ewana mbaye ewana umukobwa asigaza ku murongo kuri muri library bose bakamuha n'inzira ewana mu muhinzira atambuke ni umubyeyi nyine nk'undi mubyeyi wese batitaye ngo ninda yakoze ubukwe cyane yakoze ubukwe indi barinda umwana bari umwana kandi se bitandukaniye kuko wagiye imbere wa mugabo ngo mbahaye umugisha none ni mugende mubane muryamane n'ubundi byose ni kimwe umwana zari wa wundi nyine iyo mpamvu umwana buriya bakwiye uburenganzira bwe bwose mama hano asigaye ajya kunama bikanga ndapfuye aruwaje amutoragurira igitabo muri library wamuteye inda natangiye kumwikundisha urabirangira abahungu bihakanye inda inda zamara kuvuka nyine bagatangira kuza kugira gute wanyeretse umwana se ndakwiyamye uyu mwana noneho nta nubwo uzige umubona yeah Dad? Papa? क्या है बेटा मैंने घुमाना है क्या है हरी चीनों ना हिस्से मु कैसा फैसला मैं ये जी दशागु शिंजरों को ना पुरिया उम्फकांडी उम्बिजे ये बच्चे कुछ जागु शिंजरों ना पुरिया जीजा चाने मगानो आज उपयार मुशी जी ची अब दादी रे गनिसा वा she's a gem of a girl प्रिया जैसी लड़की तुम्हें दूसरी नहीं मिलेगी I'm so proud of you अच्छा रोहिणी शाम को मिलते हैं गुलशन भाई होंगे ना घर पे हाँ ठीक है आराम से बात होगी ओके बाय लेकिन माँ शाम तक क्यों माँ अरे बेटा इतना उतावला क्यों हो रहा है आज शाम को तेरी शादी की बात हो जाएगी ओके बगाओ ये मगरो बाबरा सकूँ पहले से ही पसंद कर देते हैं को बारे में मसनी जीवा को कूंदा बच्चे को कुकरे रुबो कुए सासा जारंजिया जीवे मिशका को बागु शिंजरे नुगा ना पुरिया उपाय जब गंगा जीवा शिंजरे नुगा ना पुरिया hari n'undi wafashe imodoka nawe ushaka kujya gushyingiranwa na puriya n'uwo muteye inda ewana umukobwa nawe uzi nshaka wabonye urukundo rwa nyarwo umusore yakunze umukobwa aramwanga umukobwa barinda ubwo bamuterana inda arabyemera ati nubwo bamuteye inda ngiye nzashakana nawe ewana umwana nzana mwiyandikaho iki nacyo cyasaze ewana ngiye gushyingiranwa nawe ubundi namwangiraga iki tukiri kugenda ewana ndashyingiranwa nawe bose bari kugenda bibona bari kumwe na puriya kumbe puriya nawe uhari aritwitiye ewana uyu mukobwa yari na mwiza afite n'imico mwiza namyangiye iki ngo ndi mu maninja atangiye kwicuza ewana kagende musaba imbabazi dukora igikwi uyu nawe ngaje gushaka puriya bashyingiranwe katurore nuwamuteye indaraje ha iyo gukingura hano
yabonye uwihakanye inda y'umukobwa wabaje. Ndabasuhuje mama. Kya main andar aa sakta hu? Ese wa makaribu? Theek hai. Se yadutereye umwana induka yihakana se. Bamuha karibu. Aje kubasaba ngashyingiranwe nawe. Tum vambeto. Icara ndaje. Icara. Uyu nawe aje kureba Puriya. Aje? Aje. Aha. Uri hano? Yeah. Bahut dinon se ek baat kehna chahta tha. Har ek chinu maze igihe kinini nifuza kukubwira. Ariko nabonye uko nkubwira. Bhagwan ke samne kehdu? Natekereje ko byaba ari byiza. Aje? Nimbi kubwirira imbere y'Imana yamusanze mu rusengero. Puriya. Priya main tumse. Puriya. Main tumse shaadi. Ndashaka gushyingiranwa nawe. Puriya arikanga. Ndashaka gushyingiranwa nawe. Nkwita inda y'abandi. Yego ibyo nago mbyitayeho. Basaza b'umukobwa iki ni cya kigoryi cyateye sisti ndakikamwihakana muzee na wavayo kirakora iki mu nzu yanyu do aje kudutuka kivayo ntawa psa muje dutkarte ndabizi mwese buno mwaranyanze mwarandakariye mene chokia narugo nguye kubabarirwa kubwi ibyo nakoze pe lekin phir bhi aaj main aap sab ariko nje naje kubasaba imbabazi aje gusaba imbabazi agar ho sake nimba mubishoboye aranabapfukamira mumbabarire tubaje maaf kar do ndabinginze mumbabarire nirawuru bara muri iki kigoryi cyateye mushiki wacu nda mushiki wacu arahangayika narimbuye ibyishimo byanyu haje me bakushya lota mundifuza kubasubiza ibyishimo byanyu mumbabarire Mae priya se shaadi karna chahta hu. Ndashaka gushyingiranwa na Puriya. Eh, ni watubwiye ko ari umukobwa ngo wamubakene wo mu cyiciro cyafata moto ndayishyura. Kya bolu waje? Navuga iki ajeye? Tum sabko jante ho? Uzi ibintu byanjye byose byambaye wowe uzi uburyo nwita no urashaka ko dushyingiranwa. Yego Puriya. Ndagukunda. Mae to sirf utna janta hu ki bachcha tumhara hai. Icyo nzi no kuri mwana ruwawe. Ariko navuka azaba ruwanje nawe. Wembwira urabivuga hiki. Uyaje gusaba imbabazi mugihe ari kuvuga ati nda nubwo atari njye wayiguteri kuyu mwana bamunyandike yo ngiye nzamumenyera kigozi na Sereraki. Sacha asume. Na kamine rivari. Tumara prashchit ho gaya. Igihano cyawe wa mwana usanga wo gikoze ugusabye imbabazi. Katorori. Fiki. Fiki. Fiki bimeze sa mwana turakubabariye. Nimba yifuza gushyingiranwa na mushiki wacu. Uyunguye rero Puriya bigeze gute indira mufata indira mufata Puriya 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 anchuye rari hano indira mufashe yego Puriya bigeze gute Puriya aje jelisam aje hamagara ambulance sekwenda hamagara imbangukira gutabara aturori yeah hari ninja bambwiye ngo nazo zitwe imbangukira gutabara ngaho iji koreye kuri phone atuye banguka sayeri yose turabasuhuje imbangukira gutabara gera no kwa muganga yasanze arundi wahageze. Na wahita za gufata Puriya. Ni wamuteye inda. Puriya. Puriya. Na agiya. Diano Puriya. Ndabalo ni muje maf. Diano Puriya. Hamba ghabrane ki koi baat nahi. Na mafu yego hangayika. Ibintu byose bigiye kumera sawa. Ab jaldi se khush khabri de do. I love you Priya. Ndagukunda Puriya uze kuma makuru meza Puriya. Umva ariko. Arakwereka umukobwa yarabyaye igihe cyarageze umukobwa aribaruka yeah आज मैं बहुत खुश हूं प्रिया मेरे कारण तुमने जो कुछ सहा वन्यु से मुरी byinshi kuberanje Puriya nanje bwanje newe isoni nibyo nagukoreye esamne vada karta hu ndagusezeranyiriza imbere y'abantu bose iteka nzakuneziza karte kaunga nzakubera umwunganizi mu buzima bwabyeyi barishimye bas sirf ek baar bas imbwira bwa rimwe ki tumne mujhe maaf kar diya kumbabariye
माफ तो मैं तुम्हें कर ही चुकी हूँ राहुल। नरक कुआं बरी है चेरा राहुल। साथ नहीं खड़ी होती। Congratulations राहुल, मुबारक हो प्रिया। ये नकुआं बरी रस्ती नाकमें इन्हीं कुंगी नहीं हानो। लामत रहे। इमानी गुम मुझे शपुरिया। इस तरह से तुम दोनों को। नेतसंदा भी फूरिज़ा ओबो कोई बगीचा मुंगे इंबिया बीरी। ओबो कोई। शादी के लिए हाँ नहीं की। जेना को निचे से ने मेरा गुस्से इंजन रंगों नवारी को बब्जे इबारी कांग। मैं अम्मा ना रफू की बिची को राजी कुतु कुरेगी सेव। नहीं की तो अब कर दो प्रिया। भी फुके नो नो प्रिया। बारे राहुल। मैं तुमसे सिंचा गुस्से इंजन रंगों ना वे। तुम्हारा बचपन। आपको अब गौरा क्या करी थी? शायद तुम भूल गई कि तुम्हारी गोद। वी बच्चे कुछ तुम गाना वाला ऊरु। वो ये न्यू कुबा। मैं मीरी और। उयुम गाना वांची। नबचाई। इलिए तो योला दूसरी दिन मर चुकी थी। उयुम गाना राहुरा में सिंगो ये फूये कुरी वे। थी। उमंत सियाम की दागंग गुरे मिंदा। उसे जिंदा। आई कुयुम गाना रामु कुमाई। Dambu bichara. Bivuze rero umwana nagaruwa rawuru no wanje kuko anenda yarambiye ngo ni nkure minda. Bivuze ngo umwana we yarapfuye uyu ni nje wamubyaye. Mary. Uyu no wanje gusa. For Mary Bull. Nani kosa nakoze Puriya? Habto muje mbabarira Puriya. Mbabarira. Ndakwinginze. Rahul. Umbabarera wuru. Itumse shati ni. Ntago nashingiranwa nawe. Yimira akri fesla hera. Wo ni umwanzuro wanje wanyuma. Sinakubonye kurupfu rw'umubyeyi wanje sinzakubone kurupfu rw'ihene yanjye igihe nari ngukeneye sinakubonye ntabwo umwana ari no kurira Teris Fesli kibaje mwana wa watubwira impamvu iri nyuma y'umwanzuro ufashe wo kudashyingiranwa n'uriya mama ata ki pati patni ke sambandho mein sir mama se wambwiye ngo urukundo ni ruhagije kuba rwasigasira urugo biho ni jahiye habagomba kubaho no kubahana bihoraho hagati y'ababana cyase bakundana ni pati ke liye mere dil mein wo hi nangiro ndifuza kuzubaha umugabo wanje gutyo nkuko nawe wubashye papa sasa umukobwa nago yashingiranwa n'umusore nkuri ntiyazigera mwubaha bitewe nuko yamwemukiye n'umusore ntiyazamwuba lekin rahul boys ariko rawuru hamesha ke liye yabuze icyo cyubahiro nagombaga kuzamuhiteka ariko umwana watekereza ku mwana wawe umwana wawe basa akeneye papa ese ubuzima bwawe bwose ntabwo uzigera ushaka umugabo nzakora ubukwe ariko nzashyingiranwa n'umuntu nubaha wambaye hafi mu bibi n'ibyiza मुझे अपनाने का साहस दिखाया। वो गुआ वो मैंने कौन हुई चिंदा यों दिमोन गई तमो कुबा यांगूंडा। इतने निविशमा ना हुई। वो निवे मुगा मुझे नहीं। इतने ये क्यों कुमसुरा मुबाई हाफी वो मुगो बशी। आतु वो मैंने कौन हुई चिंदा यों दिमोन गा कुमेज़ा कानी ताहो। इंदा कजिरा। वो कबो आजरंगों ने वो उस दिन मंदिर में जब तुमने अच्छा उनको वहाँ प्रपोज़ अगर चाहिए कुर्सेंजरो वक्त फैसला कर लिया था नहीं समित तमरगो से फटीचे मिजो क्या हुआ कुछ कह नहीं पाई उस वक्त हाँ करती तो मेरी मजबूरी लगती गुस्से में तम जाए मेरी चोजी बचारी कुआं भी बाई बीबी गुस्सू बिना तां दुकानी अच्छे अच्छे क्या तुम आप भी ऐसे बस वान्या मेरा तो की बानीरा उयारा बजे उम्मा नवाजे जी कुरे रुगानों दी मुगबो हाँ प्रिया ये गो पुरिया मुझे तुम पे गर्व है प्रिया जेवन है उश्मा ना उरा भी इज़िंदा कोई मेरा की बानीरा उम्मा नंजा मुरेरा आय कुजा मुन्यं दिखे हो तो गाना वाबा ये मगरी हंगान देत संदी शिम्य चानु युमुंसी तुझे की बानीरा इच्छो भी तुरु कुंदर गुआ तुम हर लिहाज से मुझसे एक बेहतर इंसान हो। वरान सीन्स वरान दुश्मन मुर्जब गोसे। नांचे ना कीफोश को ना कबाई मिसिंग हावे। प्रिया, तुम गांजुर फशन वन्या हो। भगवान तुम दोनों को हमेशा खुश रखे। इमान इज़ाब हो मुझे शोए होनो युम्मक। वो नो ये बायु मुक्का वन्या हावे। बिफुरिशिप्जीज़ा, uyu mukobwa yari umwana mwiza nuko kiriya kigoryi cyamudaraze kikamushuka wenda kikamutera inda kimwizeza urukundo kimubwira ko kitabaho batari kumwe ariko ubundi uyu mukobwa ni umwana mwiza yakubahwa kimanzuri yo rashirwa cyaye icyo dukeneye muri kano kanya ni umugisha wanyu tujye kwibanira ababyeyi nabo bararize babonye umugabo kuko umwana wababaye hafi w'umuturanyi wakomeje kwita ku mukobwa wabo ku buryo yemera no gushaka umukobwa wabo umukobwa wabo atwita inda y'undi muntu akavuga ati ngewe ahubwo niba mutera n'izindi azazizana ariko tubane babahaye umugisha
bukeze uyu munsi nuri buze kuma indabyo yateruye kakana akakana nzagakunda nk'akanjye kikwereka ku muntu w'umugabo wa nyawe akana ataka gapfa kuba ari akana k'umugore nkunda ntaribi yafashe akana kano kana nzakarera uyu mukobwa nawe mukure muri iki gisebo bari baramushyizemo yasigaranye n'umukobwa abaturanyi bareba bakitaga kiya kehinana